haya basi iyi ni episode ya mbere nakubwiye ngo nagutinda tuva mu buryohe tujya mu bundi season irangira dufata indi nta gutinda ni ku Agsobanuye.com wumva amagambo dutangiranye buri mugore wese kuri iyi saba yifuza kugira uwaba we wumva amagambo buri jambo ryose kurindi ngo buri mugore wese aba yifuza kugira umuntu aba ufatika buri mugore wese aba yifuza kugaragara bamubone to know that they've earned their place. buri mugore ngo abashaka kumenya ko hari umwanya basi ariho muri societe w'agaciro kandi ngo yavunikiye. Each of these bags niyo mpamvu buri sakoshi yose ubona hano ihenze ari ikimenyetso from celebrities tubona n'ibyamamare aba-influencer b'abasitari bose dufollowing b'abakobwa iyo tubabonanye aya masakoshi wanting to be there tuba dushaka natwe kuba nkabo. bags are a sign. niyo mpamvu aya masakoshi ngo ari ikimenyetso cy'uko nk'umukobwa cyangwa nk'umugore nawe uri umuntu ufite agaciro muri societe. ayo ni amagambo dutangiranye ya masakoshi meza ya masakoshi mubona n'ibyamamare ya masakoshi mubona abasitari b'abakobwa ngo abagore bagenzi babo iyo bababonye ngo nabo babifuza buriya kugaragara ngo bakaba nka bari abasitari. niyo mpamvu ubona babigana ibintu byose bakora abona isakoshi nawe akabyuka ashaka kuyigura ngo kuko ngo ziriya sakoshi zihenze biriya misatsi ngo ihenze ngo ibyo byose ni ikimenyetso cy'uko uri umuntu ngo ufite agaciro muri sosiyete nk'umukobwa. kudutangiye filime batubwira dutangiranye umugore hano. This bag iyi sakoshi ni Capucine MM bikorwa na Louis Vuitton. ni amasakoshi nyine ahenze cyane. iyi sakoshi ikoze mu ruhu rwa Turion ndetse igizwe n'ibyuma bya zahabu. iyi sakoshi ntabwo ari ikintu gitunganye gusa ahubwo rwose imeze nk'ikomoka mu ijuru. hari ibintu abagabo mutaha agaciro ukabona isakoshi ukumva ni ibintu bisanzwe ngo si bya bindi abakobwa baba bafite se batwaramo imigati na kamambiri. njye buriya niko nishyizemo buri mugore wese n'umukobwa mbona isakoshi mba numva harimo nk'irangamuntu harimo upakiye umugati harimo na kamambiri za umoja wenda inkweto ndende n'izimurya mba numva nyine aricyo kintu kiri mu isakoshi niko mba numva mu mutwe wanjye. rero buriya amasakoshi twe dufite ukuntu tuyasuzugura ariko ku bagore urabona arabona isakoshi akavuga ngo isakoshi njye ngo ni ikintu gitunganye gituruka mu ijuru. nayireba abona isakoshi nyine bikamurenga. ndaje isakoshi igura amarandi 120 ubwo mu manyarwanda ni miliyoni 10. ibaze ubwo nyine amafaranga yo muri South Africa mu marandi 120 bingana na miliyoni zirenga 10 z'amanyarwanda. ibaze isakoshi igura miliyoni 10 ni ikibanza kigenda maze twabona n'amasakoshi eshatu ukabasuzugura kumba abahenze. mugore aje kuri sakoshi waje. I'm here to make an exchange. njano kuguranisha kumbi ngo yabonye bagiye yesakuru hano telefone ye urebe atangira gufotora ya sakoshi y'abandi. iyi sakoshi uzanye nagari ya nyayo. iyi sakoshi nayiguze hano 100%. iyi foto isakoshi y'abandi imbere n'inyuma. Yes. Question though. Must I call Manda? Because he's very connected. umva nabaza Amanda ni umuntu tuziranye cyane uziranye n'abantu benshi. Excuse me. Uye gufotora isakoshi y'abandi umwe hari guteza ingaro uye gufotora isakoshi y'abandi. Perfect. nibazaga Do you have this in Steeple? ese isakoshi ngingi mwa muyifite ya gris. To call the security on me then. umva murashaka guhamagara abashinzwe umutekano kubera ndi guteza ingaro. You understand? urimi mvuga nago mu rwumva ahita ajya online. I'm at the deluxe store in San. ndi mu iduka rya Deluxe. And apparently umukobwa wanyu menye batazi ko ndi igitangaza ndenze n'umwe influencer. Hey babes, don't stress. wigira isoni nago ngushyiramo. Calling me and my Louis V fake. barashaka kunyita ngo ndi fake n'isakoshi yanjye ya Louis V ngo ni fake. Did you tell that to my 50,000? no kubera mu nsuzuguye mu iduka ryanyu ngo isakoshi yanjye ni ya fake ngiye kubimenyesha abafollowers banjye 50,000 bamfollowing. uyu mukobwa ni umwe influencer buri kana nyine kabonye abafollowers 50,000 kayita gasara ngo kabaye agasitari. abafite amamiliyari tuba dutuje. It is fake. iyo sakoshi n'ubundi ufite ni ya fake. You better shut up. wefunga umunwa. Murakami Bologna shoulder bag is umva isakoshi ya Louis V Murakami Bologna iyo sakoshi iboneka hake zasohotse ari limited edition ari nkeya zimwe ziba zifite abantu bazakorewe umubare runaka. none we waba uyifite ute? canvas or leather and I can iyawe rwose ni fake iraciriritse. uyu mugore waje kugura amasakoshi asa nk'ufite ubumenyi bwinshi ku masakoshi. plastic. iyawe ni plastique mwana urabeshya. If I were you about posting. baye ndiweho natekereza kabiri mbere yo gupostinga kuko abafollowers bawe bahita bakubona imboga mu menyo. Thank you so much everyone. murakoze rata cyane. Have a fantastic day. ahita cano waje kugura isakoshi ariko nawe ntayiguze yayifotoye ahubwo gusa yafotoye amasakoshi y'abandi. ahita cano umwe influencer aramukurikira. urakeye kuri iki
ak'influencer karamukurikiye. Says the bag is fake. Iyo sakoshi ufite ni ya fake, buriya amasakoshi ubona namwe ni aya original andi ni aya fake. Good fake, but... Do you have any idea? Nakifuje kukubwira basi ko ari ya sakoshi ya pirate ariko byibura igerageza, ariko iyo yawe ntinagerageza. Wumvisha amagambo yo kumubaza ariko. Ubundi wowe uzi uwandiwe ubwo influencer no kwiyemera. Uzi uwandiwe kuri TikTok, kuri Instagram ngende umwe influencer. Wowe uri igiki? DS Fox Santon House. Uri umugore wirirwa yicaye mu rugo gusa, uri nka nyogokuru. Queen Pinks. Wakwita Queen Pinks. Iryo si izina gira ngo ry'abamansuzira. Uyu mukobwa sasa ngo umwe influencer. Influencer bose rero bafite rutuzina biyise. Uyise ngo ni Queen Pink. Izina Queen naryo rimaze gucika amazi. Influencer my ass. Influencer my ass. Don't be such a bitch. Your glasses are fake. Umva nizo rinete maze wambaye nazo ni za fake usibye n'isakoshi. Uyu mugore asa nkuzi ibintu bya original n'ibya fake. Hari ahantu nyine biba bizira kwambara ibintu bya fake. Ninjye nagiye ahantu niyambariye bwa Louis Vuitton twambara bwa fake bw'uburinete tugura 5. Agira ngo nayo guza $5,000 by'idolari uzi byakurikiye. Makuru ni kuri RE. Wa mugore rero wambaye ibintu byinshi n'imisatsi yose za muri toilette arabihindura bikuramo, ahita agaragara nk'umuntu usanzwe yari yambaye ibintu bihenze. Avayo aza hano muri ndi duka niwe mugore dutangiranye uzi kureba ibintu bya fake. Nari mbagaruriye ibintu byanyu. Waduhana facture kumbe no yakodesheje imyenda agakodesha n'amasakoshi kugira ngo ajye ahantu mu maduka ahenze. Uyu mugore ni muntu ki? Maduka ahenze abakira bavuye guhahiramo do nawe arasanzwe nubwo yari gutuka influencer ngo wambara ibintu bya fake. Yakodesheje wigi, yakodesheje imyenda, nawe mbega amenya atishoboye. Dore abakire n'abana babo bari mujya mu modoka ahenze, dore akamodoka agendamo bakita ni akamwe ka Victor Mondekwe katwarejeje niko yajemo kabi. Nubwo azi kureba ibintu nyine, hari umuntu uzi kureba ibintu byiza ariko nawe nyine adafite ubushobozi bubigura. Yaje yakurino ndagira ngo uri filime nuko dutangiye season yacu. Iyi ni episode ya mbere. Je umva banyita namba 1, banyita Kimomo. Ubu ndi mu Rwanda rukuno njya nikoza muri bya bihugu bya kure nkataka disi ndeba ibyo ari byo, bakavuga ngo buriya ngo ntaga azagaruka ngo noneho imbeba zigatangira kubyinira ku meza. Nigarukiye Agsobanuye films.com niyo website. Nagiye abantu barababara shaho ngo ubuse filime ziryoshye nazigaruye dore ngizi. Ni 7,000 ku kwezi ni 2,000 ku cyumweru. Barikwereka kuri no mugore yaje hano. PK. Client needed them yesterday. Ya marido yanjye reka bakira bari bayakenesha. Ngiye kurangiza akazuro yabona. Haraho yaje. Naho bita muri atori arangije ya mafoto araza ya printing ya foto na telefone y'amasakoshi ahenze meza agezweho. Capsine Louis V n'amasakoshi ahenze cyane agura miliyoni zigera mu 10 z'amanyarwanda. Ayo mafoto yari yafotoye, amaze kuyafotora ayo mafoto y'amasakoshi yafotoye imbere n'inyuma ahantu hose. Ayo masakoshi araza yamanika hano urebe neza witunze filime. Uyu mugore ajya mu maduka ahenze yambaye neza nk'umukire agafotora amasakoshi ahenze, yarangiza akayitaza hano muri atoriye ye. Atoriye hamwe badodera, yarangiza akayita yambara ibitambaro, akayita atangira neza gukora iki kudoda kandi akanakariya neza akadoda y'amasakoshi yabonye ya original agura miliyoni 10 imwe. Nawe akaza y'amasakoshi akadoda akayigana apfa kuba yabonye ifoto. Uyu mugore mu yandi magambo ni umupirateri. Ni nk'abantu bumva tsobanura neza bagashaka gusobanura nkanjye bad influencer. Influencer mu bindi badufite gusa. Kumbe tuvera tugaruka kuri no. Hano harakana kambaye kuteri kari munsi y'imeza, abandi bana bari gusakuza bakina gasa nkaho kadakunda urusaku n'ibintu by'imikino. Akana kari hano nakana gato nk'ibi filime. Akana kari hano bandi bana bari gusakuza babarwana bagira gute ko kifitiye n'ubwoba. Burari igihe umwana bayifitiye utubazo, buri mwana udakubagana udakina utajyana n'imyaka ye hari igihe bayifitiye akabazo. Mercury, Venus, Earth, Leo. Kumbe mwana ari kugenda avuga amazina y'imikiba imibumbe. Mwana wanjye kumbe wa mugore afite akana hano yaje gukora ku ishuri. Wa mugore w'umupirateri twabonye ujya gufotora amasakoshi ahenze akaza akayacura. Babita bamamyi. Hanga abaginga babona filime za rock bagashana bo ngo gukora utu website ngo bazishyira abakiriya banje barankunda. Ntago bakunda kureba ibintu by'amafuti by'ibyiba. Nubazi website karagasobanuye films.com. Iyo bazisoma iyo bareba iwanjye babazi ko nejo bazabona izindi. Hakoreno
Rio Zitheni kuwena? bakubwiye ngo iki? Ngisiqala nini isikolo sami esisha? Nibwo nyitangira kwiga muri iri shuri rishya. Nakana. Okay. Va bidatinze uzamenyera. Love it. Iri shuri uzarikunda. Do they know about space? Ese bano bana twigana bazi ibyerekeranye n'isanzure mu kirere cyane abana baraho baza kana kiga mu mashuri yo hasi ariko kaba kibaza ko abana twigana buri bazi ibijyanye n'isanzure ibintu byo mu kirere. Mwana uzi ubwenge. Unique. Mwana wanje urihariye. Oh, brilliant. Uri umunyabwenge. Different from other kids mixed. Kuba utandukanye n'abandi bana bikugira umuntu udasanzwe. Niwe mwana urenze nzi. Sibyo? Yesu. Uranyumva? Mwana bayibaza abana bigana muri za primaire mu wa mbere ngese barabazi ibintu by'indi mibumbe mu isanzure wapa abana bangana gutyo nta kintu babazi. Mama yafashe umwana aramutahana amukuye ku ishuri. Mama ni umumamyi ako kantu twakiboneye ntago ari inkuru batubwiye. Mukecuru dore imodoka yari ko muri South Africa kubera biba cyane imodoka ubonye ukuntu asigaye ikubise hijeke batayiba batayikata ngo bikunde bariba kandi n'imodoka shahumbi. Ageze hano yahasanze umukasi bawujombye handitseho ngo Becky. Aramwandikiye ati undi mideni. Uyu mubyeyi menya afitiye abana amadeni baza kumwishyuza banamutera ubwoba bashyizeho igikasi ku muryango ku buryo niyo agiye kwinjira bafite ubwoba. Hari abantu menya afitiye utudeni yaratashye n'umwana erega nta muntu utagira ideni ntiyagire ugaseka undi maze na leta ifite amadeni nkansi ku muntu kuki muri iyi nzu hatose. Kumbe firigo yabo irava ntago yishoboye amikoro ni make. Tangiye kureba hano amashuri akana kigamo areba andi mashuri za Saint Paul Katorore kureba Minerivare amafaranga ni menshi ibihumbi 200. Hano ararya ibishyimbo na kawunga karenzaho amazi. Rebe ni umugore ufite utudeni ufite ibibazo undi mama wese ufite umwana umurera wenyine akongera akareba hano bamubwira tuturimo amadeni ugomba kutwishyura. BK bamwita BK. Uriteguye se kuzana amasakoshi? Batugiye gukorera amafaranga nka kera. Ejo saa 5 za mu gitondo. Sawa saa 5 za mu gitondo uyu mugore afite ukuntu akora ufite ubwoba. Uyu mugore akora amasakoshi ya pirate ubundi akajya kuyagurisha. Umva hari abantu ufitiye ideni rya rambere bamereye nabi no kugura essence bisigaye bingora. Ibaze ko ufite akamodoka ka make kanywera make na essence ari ikibazo. Nta gihe mfite cyo kugira ubwoba. Uri kumva umugore ariko baramubaza ati mu gitondo urajya kugurisha amasakoshi ya pirate ufite ubwoba akavuga ati mfite amadeni mfitiye abantu amadeni nabuze na essence njyana ahantu ati nta gihe mfite cyo kugira ubwoba inzara ikumaramo ubwoba. Uyu mugore bamwita BK. Bebe nitubigenza neza iyo nzu urayisohoka mufite 250. Ngo ni hafi miliyoni zigera kuri 20 z'amanyarwanda. Je kureba witwa Rindiwe yazanye amasakoshi kuyagurisha na amasakoshi ya pirate aza mu rugo rw'abakire na amasakoshi aba yakoze ya pirate. Muraho yinjiye hano aje guteka imitwe. Urabona ko abateka mutwe ariko bagiye guteka imitwe bambara neza. Mbonye wagira ngo n'umubyeyi wiyubashye kumbe n'umuteka mutwe baba mama mubona mu mujyi bagenda yiyubashye banakuze ukabona n'uwo muri seri kumbe n'abateka mutwe. Yaje hano mu bandi bamama babakiri baba mama nyine twatangiye batubwira ngo amasakoshi babona n'abastari ngo nabo babifuza kumera nkabo ngo ndetse iyo sakoshi uyifite ngo ni ikimenyetso ko uri umuntu ufite agaciro muri society. Ntabwo nari mbizi. Okay, she's our plug. Bino plaga wacu tuzanye amasakoshi. Bite ufite ubwoba zana amasakoshi. This gorgeous Chanel. Iyi ni Chanel flap bag Off with on this fine Saturday morning. ni isakoshi kuri wa gatandatu buri mukobwa wese n'umugore muzima yakagombye kuba afite. Ruthenium chain. Ndetse iyi chain ubona kuri isakoshi ni ruthenium azi n'ubwoko bw'amazahabu ni zahabu ivanze na ruthenium. And this one still has its original cable kit. Ndetse rwose iyi ngiyi nyirayo yayitayeho neza
cyane. Bags, where did you Aya masakoshi yakura heza? the private clients? Aya masakoshi akenshi nyahabwa n'abakiriya bari prive badashaka kumenyekana. He owned but hardly ever. Ni ba bantu b'abakire mbega baba barayaguze ariko ntibayakoreshe cyane. Hari igihe umukire afite amasakoshi menshi, isakoshi gasanga yikoresheje gake akifuza kongera kuyisubiza ku isoko yarayifashe neza. The kind of rich we're talking about. Mbega ni ba bakire kazi turi kuvuga hano. Ba bandi batifuza kumenyekana. I have this Hermes Iyi bayita Hermes Barkini. green. Ifite ibara rya emerald. Timeless. Uruhu rw'ingona ni rwikozemo. Elegant. Ni amasakoshi abayikoreye pirate. Bridget Radebe. Iyi sakoshi nyirayo uwahoze ayitunze ni icyamamarikazi bita Bridget Radebe. Ni umusitari cyane wo muri kino gihugu cya South Africa. Muri Bridget Radebe. Bridget Radebe umusitari kazi. None bano bagore n'abakobwa bose ubona iyo babonye umuntu influencer yapostinze agasakoshi nabo baba bagashaka bavuga ati ya sakoshi nabonanye runaka, ya misatsi nabonanye runaka, ka gapira nabonanye runaka. Sasa hano rero yuje guteka imitwe ukavuga ati isakoshi umuntu wari uyitunze ni wa musitari kazi bita Bridget. 100,000 rand. But Isakoshi ihagaze ibihumbi 100. Mbega ubwo ni nka miliyoni hafi 9 nta cyangwa 10. these are heirlooms. These bags, ladies, are the... Umva iyi sakoshi nigaragaza umwami kazi. The lesser end. Yeah. Twereke nandi. I have these cute little Gucci's. Dore n'utu dusakoshi duto twa Gucci. 40K ring. Kamwe kagura 30,000 kandi 40,000. Ubwo 30,000 by'amarandi kubazi kubara neza amafaranga abagera hafi kuri 2,600,000 z'amanyarwanda cyangwa miliyoni 3 hafi aho. Ibaza agaciro k'iyo sakoshi umuteka mutwe yanagiye kuyakorera tu. Ugira twakwishyura n'ikarita se? Oya ngiye banyishyura kashi nta POS abafite. You know, the math isn't Ariko imibare ngende ndumva idahura neza. Isn't math. Iyi mibare idahura. fancy haul for someone who does house calls. Umva aya masakoshi arahenze cyane ku buryo ari amasakoshi atakagombye kuba agurishwa n'umuntu yazana mu ngo ayabunza. Hari abagore baba bafite ubwenge ataya amasakoshi agaciro kayo uburyo ahenzemo ntago ari amasakoshi yakabaye acuruzwa mu ngo gutyo uko biboneye. Babe, come on. Amasakoshi nayo nyayo? Yes. Oya biragaragara ko ari nyayo. Facture zirese izihe facture? Second-hand bags. Okay, most of them were bought brand new. Izi ni caguwa ni isakoshi zakoreshejwe n'abandi bantu bashubije ku isoko. Harya Bridget Radebe ngi isakoshi yarayitunze. Niwe wari nyiri iyi sakoshi. Then prove it. Sawa bigaragaza. Amagaro Bridget Radebe. I don't know Bridget personally. Je Bridget Radebe ntabwo tuziranye. Lady that bought... Ariko umuntu wandanguje isakoshi yamaye amakuru ko yari Bridget Radebe. Just calm down. Hi, Bridget. Bite Bridget ibaze kujya kubeshya ngo isakoshi yari itunzwe n'icyamamare ugasanga mu bugiye gutuburira harimo umuntu ufite nimero z'icyo cyamamare. Yes, dear, it's me. Bite ni njyewe. One, have you ever Nashaka kubaza. emerald green isakoshi ya Emerald Green Hermes Barkini wigeze uyitungaho? Iri mu ruhu rw'ingona? Oya uravuga ibiki? Isakoshi ntabwo ndayitungaho. Bahise bamusubiza ibyo umuteka mutwe. Ndagusobanurira nyuma. Baramuvumbuye. Tubeshya ngo isakoshi yari itunzwe n'icyamamare atari byo. Doesn't turns. Nina, I came here because you asked me to... Umva njye naje hano rero kuko mwambwiye ko mukeneye amasakoshi niba mutayakeneye yerekana nigendere ntabwo muzi icyo mushaka. You are not Ntabwo ugenda. arrest. Call the police. Uragomba gufungwa hano washatse gutuburira abaturage b'igihugu. Wow. Haibo, nanyaba animal nongabalea. Umva muhamagare polisi urumva umuntu yaducika gutyo yaraje kuduteka imitwe. Can you back the fuck up? Umva niba mudashaka kugura njye ndigendeye. Turashize. Ugomba guhamagara abashinzwe umutekano nta hantu ujya. Hamagara polisi, hamagara abashinzwe umutekano. Turashize. Ngiye guteka imitwe ngo yibonere udufaranga tangira kwirukanga mu rugo rw'abandi umuntu n'umuteka. We mugira vuba muhamagare polisi ariko bano basirayi kwiri nawe ushatse gutubura amafaranga bayabavunnye ku buryo bamenye ko wari ubatuburiye baguteza leta nawe bibabyara baba bajura biza. Wewe tangira guca hano mu bipangu by'abakire bifite n'abashinzwe umutekano. Wewe n'udusakoshi tw'abayagerageje guteka imitwe ngo yirwaneho nk'undi mu mama wese ugomba kubaho i Kigali. Wewe turi nguriya we acaho baramukurikira wenda ndamubona ni mu gipangu. Mada hagarara nta nzira isohoka ihari. Bamwambuye isakoshi ye barwaniye amasakoshi acikanamo kamwe. Urebe mugora acaho. Turashize yaragiye guteka imitwe amasakoshi barayasigaranye bayamuvunnye nawe abayashoye. Yaragiye guteka imitwe ngo yishyura abantu afitiye amadeni. Baby. Kandi hari ahantu babashe kuhacika. The jig is up.
So you and I cannot talk for a while. Je nawe tugiye kumara igihe tutavugana twaraburije. Okay, I am in debt. Umva ndi mu madeni y'abantu bamereye nabi bamaye rambere. You must hustle. Twagomba kwinjiza 250. Byanze nyine ubwo byanze. My ankle today. Nafunitse uyu munsi kuri cheville. Just get me my bags back and we'll... Basi mutsubiza amasakoshi yanjye. The bags are gone. Amasakoshi yanjye wa mugore uri kumwe n'abari abantu nawe n'umuteka mutwe. Everything. Because so hectic there. Police squad cars. Apolisi babyinjemo, abantu babyinjemo nta kintu bibone. To lose those. Aya masakoshi ntago nayabura. Uyu mugore ari kumwe n'ababakire nawe yigize nk'umukirekazi kumbe n'umugambanye n'umujura mugenzi we. Connections because this is on you. Koresha abantu muzi uko byose ni amakosa yawe wandangiye barabakiriye. Amakosa nayawe udashoboye no kwita ku mwana wawe. Okay. Nturengere BK. Cyandiwe. Sibana nimero yanjye itamukupa. Hano habuze gato yaragonze umuntu yarangariye muri telefone bimwe tubabwira ngo nimukagende muri ku matelefone mutwaye. Wena Wakigaboye amutura umujinya wose afite n'igihombo cye. Wasaze uri impumyi kandi amakosa yari kuri fone nta kubureba aho ujya. Ni njye utareba aho njya. Sisi uwe no Kimomo. Niwe warutwaye wihuta. It's a parking lot. Ikindi hano nta nubwo araho batwarira naho parika muri parking. Urashaka kunyita ikigori cye. Kana habuze gato imodoka ikagonge kuyu mugore umugabo aratabara. Okay? Bisa neza mwana muto. It's Mars. Iyi ni Mars. Ni umubumbe nyine wa Mars. In the planet, right, champ? Eno kwanga utabaye umubumbe. Here's your... Akira imibumbe yawe. Buze gato ngo nyicura umwana. Wa musaza umugabo yarumiwe. Ahantu twe tutabasha kugera mwisanzure niho tubona urujijo. Komeza urebe hejuru. Ureke inyenyeri zikuyobore. Nutwana twaje kureba ibijyanye n'inyenyeri kakana ko uyu mugore gakunda inyenyeri ibintu byo mwisanzure kumbe uyu mugabo niwe ubigisha yarebye abona. Murakaza neza muri Astro Club. How do you organize? Ni gute wategura ikirori mwisanzure? You planet. Bebe. Right. My name is Captain. Amazina yanjye ni Captain Temba. I have a lot of fun in the next couple of months. Mu mezi abiri rero iyi porogaramu mwinjemo tuzanezerwa ngiye kujya mbigisha tujye tureba ibintu bitangaje bijyanye n'isanzure. Nta muza kwandikisha abana mbega bakunda ibintu by'isanzure bakajya basobanurirwa ibera mu isanzure inyenyeri imibumbe ibintu nk'ibyo. Yamututse atazi ko ari we mwarimu. I just want to say thank you for saving my... Wa mwana wakoze kare gutabara umubumbe wanjye. Glad you like my joke. Oh, it was stellar. Nishimiye ko wakunze rwose joke zanjye. Yego. Rebe. Askis. Uzingishena kushayisa. Babarire kare habuze gato ngo ngugonge. It's just been a really bad day. The Big Bang was 13.8 billion years ago. That's correct. Kana kaba kazi ibintu. You know that. Cosmic microwaves. Sikitwa cosmic microwaves. Gusobanurira kana. I need to collect more form. Mumerezi iyo fomu yanyu nimba mwamaze kuyuzuza yaje kwandikisha kana. Numuteka mutwe. BK. Wewe witwa nde banyita BK? His name. Umwana wawe niwe nkubaza. So that's good. Oya ko izina ry'umwana. Musinga. Yitwa Leo Musinga. Yitwa Musinga Leo. Leo. And you, BK. See you next time. Sawa tuzabona n'ubutaha nawe BK. Iyi phone number yami nyine. Nimero yanjye ya telefone rero ni iriho. Kono kuvelayo. Ugize icyo ukenera umwana agize ikibazo ku ishuri wampamagara. Isn't Ovela is no Ovela. Urebe. Do you have maybe another number? Hari indi nimero waba ufite umuntu yaguhamagaraho? Your husband? No. Nk'iyo umugabo wawe mva ariko. Oya. No. Oya ntayo. Ubwo mu yandi magambo nta mugabo agira. Ninjye n'umwana turi babiri gusa ngataye mu gutwi ko nta mugabo ugira. Ura ntugace ku rugo ngo rw'umupfakazi utamubajije iki. Kisha umugabo. Captain Temba yazi gusukuna amagalaxies amanganani. Captain Temba afite amakuru menshi mu bijyanye n'isanzure. Yaracyari kwandika Titan sinago nzabona amasakoshi yanjye amasakoshi basigaranye mu gipangu. Akiraho. Close your eyes. Funga amaso yawe, funge n'amatwi. Kana karahumiriza gashyiraho n'ibyo ku matwi. Hari abaje. Zamura ikirahure. Madam. Ya Clef. Bitu umunyabwenge. Manje uzobhadala noma ngihamba nendlela. Uratwishyura cyangwa nta hano gutwi kwawe? Mfata kumwe n'umwana w'inyishyuza wantu, umwana ari kunyumva. Kana baba yakabwiye ngo funga amaso. Bengifuna imali yakhe ne.
Beke arashaka amafaranga ye. Boys of Gengeda. Bitise umwana wawe arabimfubye. Maspanela yabona ndaba. Abantu nkorera Bula lingosi. ntago batinya no kwica abana. Ntuduteshe umutwe rero twishyura yacu. Uranyumva neza? Yego, ndakumva. Kure y'icyuma banze bamwereka kana karebye, kabona mama bari kumufatira ibyuma kana gato bimeze bitese. Ubuzima ntago babworoshye, usanga ufite ubudeni, abakwishyuza nabi, abakwishyuza neza. Ntago yabyoroshye, ariko ukaba i Kigali nyine ugomba kuba mu murwa, none se byagenda uti? Mama n'umwana. Mama rero umwana wenyine, papa ntawe hari wenda nawe ngahiga bafashe. Mama yabyukiye mu kazi. Tasi yumvisha bari gutongana za kureba. You're a stunner, babe, obviously. Umva urarenze. A little mature to be an influencer. Gusa urashaje ntago waba influencer ngo twike ku mbuga nkoranyambaga. Ba influencer ba bantu nyine baba twika ku mbuga nkoranyambaga. Ati sheri urashaje ntago wajya ku mbuga nkoranyambaga ngo umwe influencer utwike. Being realistic, Hano ndi kukubwiza ukuri. Abakobwa bo kuri Instagram baba influencer. Baba bafite ibintu binini, bafite amabere meza. Umva uburyo bugezweho no kugurishiriza online. Sasa yese bitekereza ngo uburyo bugezweho no kugurishiriza online. Yibutsa agakobwa bahuye kitwa ngo Queen Pink ngo kake influencer. Aza kukareba ku mbuga nkoranyambaga. Aramureba abona n'umukobwa uri kunywa ubuwayini nk'abandi be influencer bose ugomba kwifotoza amafoto meza unywa ubuwayini witera make-up. How do I send a message? Uyu muntu namwandikira gutiyumvishe ko uburyo bugezweho ngari ukugurishiriza online ku mbuga nkoranyambaga. Yarebye umukobwa hano abona abantu baba bamurayikinze. Umukobwa we postinga buri kanya hengetse iminwa yifoto bahungu bari buyikundera. You must fuck off immediately. Yabonye umuntu umwandikira. Ni wa muntu mwahuye akakubwira ko ibintu byawe ari fake aramukupa. Umwandikiye kuri Instagram. Wa mukobwa twabonye ngo yitwa Queen Pink n'umwe influencer agatuza arakararika niko gacuruza none se ko mu mutwe nta kintu busanga bifitiyemo. Zana Mandala araho yaje. Mandala n'umwe influencer wacu. Pink. Ni kigabo yaje kureba. Rebe. Hey. We. How did you get in here? Ugize hano gute? Special delivery for Mr. Ndaba. Nari nku delivery uru rugo mpana muri mugore wa gakobwa wigenda bano be influencer sasa bafite usanga nyine bafite bigabo. Louis V bag you bought me was Yasakoshi ya Louis Vuitton wanguriye burya ni ya pirate. said it was fake. Bambwiye ngo ni ya pirate warambwiye ngo ni ya nyawe aje guteza ingaro sasa sugar daddy wamuguriye isakoshi. And glasses. Naya masako naya rinete ya quartier nayo ngo ni pirate. Louis V. None se urumva ari kugurira isakoshi ya original ya Louis V ngakugurira na rinete za original. Come on, Pinky, you're not keeping. Pinky rega naguri kefibu. Ubu ni ikindi cyamare. Tell your wife everything. Ngiye kubwira umugore wawe buri kimwe. Piece of shut up. Ngiye kubwira umugore wawe ko turyamana. Deserve me. Ntago nkwiriye. Ibaza ariko. Even this car. Nta nubwo ukwiriye ino nzu nta nubwo ukwiriye ino modoka yawe. Ni ibintu wavunikiye nk'umugabo ariko kuko sireye kwino umukobwa muryamana ngo umwe influencer mu gasozi hari ibintu wamubeshye ngakahita yumva kutamukwiriye. What are you doing? I'm glad you got that win. We ntago nzi neza. Hey. Urabizi iyi modoka yawe reka nkwereke. Imodoka yarayishwaratura imodoka yenze karayishwaratura sireye kwino. Ngo yamuguriye isakoshi ya pirate. Kandi ubwo ntashoboye no kwigurira amazi yo kunywa ariko ngo bamuguriye isakoshi ya fake. Genda. Mukobwa yitacaho. Drive. Twara. Zira karashika ziba zirenze. Hari umukomeje kumwandikira ati ndashaka ko dukorana business. No. Uyarebye abona ikarita ya banki yakoreshaga yahawe n'uriya mugabo avuye gutuka sugar daddy ahise ayiboroka nta mafaranga afite yo kongera gukoresha. Aramuhamagara yemeye kuri sugar daddy ahise aboroka ikarita yari yaramuhaye ya banki. Hano arakomeje kumwandikira ati nyamara twakorera amafaranga. Ni wa mugore wacu BK akomeje kumwandikira twakorera amafaranga. In an underground parking lot. Kuki tuje guhurira muri parking ahantu hasi. You said you were Insta famous. Wambwiye ko uri umusitari kuri Instagram. So I want to pay you to promote my Ndashaka kwishyura kugira ngo wamamaze amasakoshi yanjye. Designer bags. Amasakoshi ya nyayo yaba designer se? Oya nayo ni nka ya nyayo.
So you want me to sell? Mwedi magambo uragira ngo ngufashe nk'umwinfluencer gukoresha imbuga nkoranyambaga zanjye nkagucururiza amasakoshi ya fake. Yeah, see what happens. Niko kazaje kumusa. Yabonye ko kujya mu ngo z'abakire kubacuruza amasakoshi bigoye. Aje gushaka umwinfluencer bajye bayacururiza online. Nkakumwe abantu baza kureba rukatiro kitwamamarize tujye ducuruza. Ibintu byacu bimenyekane. There's anything wrong with fake. Just that the fakes you have are bad fakes. I can tell that necklace is... Yes, ungiye amasakoshi curuza ntago ari ibintu wabona ngo uboneka ari ibya fake nka bimwe byawe. Nk'iyo shanete yawe ndi kuri cyane nahita mbona kari ya fake. Come to me, I'll slap your social... Umva nongera kumbangamira ndagutera urushyi. Do you want to hear more or not? Urashaka kumva ibindi cyankureke? I supply the bags. Ngiye nzajya nkoherereza amasakoshi. Amasakoshi yamamaze uyacuruza ukoresheje imbuga nkoranyambaga zawe. Tugabane inyungu. Via my social. Binyuze ku mbuga nkoranyambaga zanjye. Girl, I'm a brand. Umva ngiye ndi brand. None babasigaye bumva barenze ngiye ndi brand. I'm about to get dragged to death on the floor. Ntago nshaka kwishyira mu bibazo ngiye ndi brand ndamamaza ndi icyamamare. Fakes. Okay, AAA. Amasakoshi yanjye ameze neza neza nk'aya nyayo n'ubwo ara ya fake. 30. Ku buryo isakoshi ya make ncuruza ari ku 30,000 by'amalandi cyangwa 40,000. Mbega isakoshi ya make y'uyu mugore ibiri hagati ya 2,2 n'igice na 4,4 na 3,000 z'amanyarwanda kugira ngo byumve neza. Iyo niyo ya make. And what if people find out? Abantu ntibabimenya. Abantu ntago bazabimenya. Okay, just wait, just... Umva. Can I show you? Ngwino mbanze njye kwereka ayo masakoshi. Ngwino ureba ayo masakoshi mbere yo kuvuga dore imodoka agendamo. Mukobwa yarabonye arikanga. Baby blue Birkin? Yewe baby blue Birkin. Vuga isakoshi arikanga bano bakobwa bazi ibintu byiza n'amasakoshi agezweho. We wikoraho. Where did you get it? Isakoshi wayikuye. I made it. Ninjye wayikoze. Bullshit. Urabeshya. I made it. Ninjye wayikoze. I mean, sithatha isikhathi nemali. Bitwara ariko nanjye igishoro nanjye ndashora. Limited supply of these. Mu yandi magambo isakoshi zasohotse ku isoko ari nke nsubiza ibyanjye. I can't buy a car until I've taken. None se urumva nagura imodoka ntarabanza kuyitwaraho ngo numve ukuntu igenda. Izana iyo sakoshi nyisuzume. Menye nimba abantu bazayimenya. Bidatinze iryo joro bahise baza gusuzuma izo sakoshi nimba zikora. Umva ibi birori byabaye hano nkuzanyemo rero ni ibirori by'ibyamamare n'abinfluencer. Do I not look cute? Jese ntago usa neza. You look like some old comrade. Bega urasa nk'umugore ushaje w'umusirikare wavuye ku rugerero kabisa. Bebe bashaka kurino amuzanye mu birori by'abinfluencer. Urabizi abinfluencer bagira utuntu twe. Reka nkwereke Johannesburg ya nyayo. Nkurikire wa mugore dore urashaje. Kurikira umwe influencer afite ya sakoshi yenze aje gusuzuma nyine ko iyo sakoshi abandi bakobwa baza nyine urumva kugira ngo isakoshi umenye ko ari ya nyayo bijyana mu bandi bakobwa baza amasakoshi kugira ngo bakubwire ko ari ya nyayo. So there's rules about this world. Iyi si yacu y'abinfluencer rero igira amategeko ugomba kubanza kumva. Entry level influencer. Hari urwego rw'abinfluencer. Hari ubona abinfluencer ngo bahuye babicaye mu byiciro. So they get a goodie bag if they're lucky and content is their life show. Umva bariya ni babantu rwose bafite udusakoshi twa make b'abinfluencer bakiri hasi bakizamuka babandi mbega rwose uba usanga content ari bwo buzima bwabo gusa. The algorithm is a bitch. Kandi noneho algoritme y'imbuga nkoranyambaga ugasanga rwose nayo igihinduka ugasanga umwinfluencer yitwa ngo umwinfluencer ariko arapostinga akagira like 5 cyangwa 10 cyangwa 100. Wobarizwa hehe muri bariya ujangiye ndi cyamamare bara nabahombye ni babinfluencer babishakisha. Pinky baramuzi umunye baramufotora. Is us the mid-level bano rero n'abinfluencer bari mu rwego rugereranije rwo hagati. Personality. And we also killing it on TikTok. Babandi bo kuri TikTok mbega birirwa babyina bigaragaza bihindukiza basubiramo utuntu tugezweho. As close to the millionaires. No ngwino ngujyane muri section y'abantu b'ingagari. Pinky yahuye n'abamuzi. None se bari abitwa ngo ni muri section y'abantu y'aba miliyoneri n'ibandi. Hari abandi b'influencer ngo bitwa ngo ni ba miliyoneri. Ba miliyoneri. Bari abicaye hari abo nta muntu upfa kubegera ni ba b'influencer bakurikirwa n'abantu barenga miliyoni. Buri mwinfluencer ufite abamufollowinga bahera kuri miliyoni kuzamuka bagira section yabo bicaramo ku buryo bwana bufollowinga n'ibihumbi 100, ibihumbi 200, ibihumbi 300, ibihumbi 50. Ntago mupfa kwegera abantu bafollowingwa n'amamiliyoni mubarebera hirya nk'ibyamamare. $dollars, not $1. Baraba bari hejuru cyane.
ubwo nyine ni mu Rwanda ubwo ni nk'abaruki n'abandi bake. And then, oh, Mama. Ni mama wawe muri kumwe? In our moms. Utatubwiye kuri buza ni mama wawe. Bite mama? No, this is BK. Uyu ni BK na assistant wanjye. Assistant mwe mwatangiye no kugira ba assistant aho ngaho influencer bakanze. Lower level, right? Mwe muri ku rwego rwo hasi cyane. There are no levels here. I mean, Hano nta rwego ruhari twese turi inshuti. Girls living our best life. Umva turi abakobwa turi kubaho best lives yacu mbega ngo ni abakobwa bari kubaho ubuzima bwiza bose niko bapostinga bavuga. like such a baddie, by the way. So do you. Stunning bag. What is it? Iyo sakoshi ni nziza. Baby Birkin. Iyi ni baby Birkin. Bose barayifotora reka tuyifotore tuyiposting. Such a giver. Mandara regarampa arama cyane. Mandara ni wa mugabo twabonye mu sugar daddy. Ati ni sakoshi Mandara yanguriye sugar daddy wanjye. Bivuze ngo mu bintu iyo bari kumwe banarata buri umwe bavuga ati ngiye mfite shero nk'ibintu. I need a giver. Shanage nyeneye umugabo utanga pe ure kuruve kuri zangona. Give me your credit card. Right? Wa undi ubwira ati mereza credit card yawe mbe nyitwaye. Okay, well, see you later. Sawa tuze gusubira urumva inzozi zaba ariko abavuga ati cyama umugabo ufite amafaranga nibyo wabaganira umugabo umeze nk'uriya wawe. The most entry-level influencer ever. She blew up when she got her BBL done in Turkey, which did absolutely nothing for her, and screwed some piano DJ. Umva bamwe bariya rero ubonye uriya nawe yazamutse kubera ikibuno yari yagiye gukoresha muri Turkiya ikibuno kiba kinini bituma azamuka baramumenya. Mvishe ariko bwa buzima nyine mujye mubona nabandi. Nyarebye hano dore Naomi aruje witwa Naomi afite miliyoni 10 zimufollowing. Uriya ni influencer wa OG. So big, she crossed over to the States. Uriya yatembere no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. She had an affair with Ikindi aryamana na Daniel Kaluuya. Umvisha amazimwe bari mu influencer ariko ngo Naomi ni umustar cyane arafurika following cyane ku mbuga nkoranyambaga ngo ikindi nganaryamana n'umugabo wubatse witwa Daniel Kaluuya. Umuha amafaranga. You guys know each other? Bivuze ngo mu bintu nyine biguha agaciro muri bano bakobwa iyo bazi ko ufite nk'ikigabo cyubatse gifite amafaranga arenza y'abandi biri mu bintu bituma bagutinya bakakubaha turiya muntu zikanaryamana noneho n'umukire witwa runaka. Ntago muraziranye Like 10 million followers. Furiya following na miliyoni zigera mu 10 ntago tuziranye ni Naomi ariko umunsi umwe tuzamenyana. Ni icyamamare cyinji ni mwiza hano we reka cakona umusuhuza we baramutinya Naomi uri cyamare. Uyageze hano telefone iramucikiragwa ajya kuyitora. Oh my God. Oh mana yanjye mbega ukuntu ari byiza nafotora. Washaka kumfotora? Of course not. Oya we sinshaka kugufotora. Iyo sakoshi ufite niyo nshaka gufotora ndabona irenze. Send it to my stylist. Iyi sakoshi ndashaka kuyifotora nkayoherereza umuntu ungurisha amasakoshi akayinshakira. Iyi sakoshi murabona itarenze. Wese ndagukeneye. Uyavaya ha? Enough of a test drive for you? Sumaze gusuzuma si imodoka suyisuzumye n'uyitwaye ubu noneho ni wayigura. Yarambwiye ngo ngomba kujya gusuzuma isakoshi zawe ko ari zirenze mbere yuko twazijyana ku isoko. Ibaze Naomi umwe influencer ngurenze cyane abonye iyo sakoshi arayifotora nawe iramukomye. Wese avuga ati nibyo kabisa izi sakoshi zirakora. Abandi Wese za hano Hebe dore influencer wacu ariko yambaye neza yaje muri quartier y'uyu mugore aba aho abonye miruwari hose abagomba kwireba kuko ubwiza cyangwa se uko yibona nibyo bimugaburira. Ntabwo agomba gukina n'ikintu kijyanye n'ubwiza. Oh, hi. Looking for BK. Gushaka kwitwa BK. Ari hakurikiriye. Thank you. Urakoze. None harananuka. Baba bafite umwirige. Yinjira hano. Ni karibu gusa no influencer nyine ni brand nikakubwira wasumubaza iki. Yinjira hano. This is where the magic. Hano niho maji zikorerwa se. How the hell do you know how to do this? Nurse wigiye gukora amasakoshi kuri. Was the best tailor you never heard of. Papa wanjye niwe mutayiri wa mbere wabayeho mu mateka niwe wanyigishije. But he taught me how to sew. Yanyigishije kudoda. Is that you and him? Ura niweho nawe. Let's shoot this baby Birkin, shall we? Umva reka dufata amafoto rero y'isakoshi. Like yeah. Fatira amafoto hano se. Urumva umwe influencer kugira ngo agurishe ikintu agomba kukifotoranya agapostinga. On Snapper. Ntago isakoshi nk'iri ihenze ya Birkin twayifatira ifoto hano. Hano hameze nk'aho imbwa zirara. Okay, look. Bakumutukira hano. But I need things. Iriya sakoshi nayicuruza ariko bigomba gukorwa mu buryo bwiza tukazana umufotografe urenze nka Kadafi Pro. Gonna cost. Tukajya muri Flat Pictures bakadufotora. Kumukamezi biratwara nk'ibihumbi 10. Take pictures.
No. gufata ifoto gusa bigatwara 10,000. nimvuga 10,000 numva iby'amanyarwanda ni iby'amarandi, ubwo nyine ni amafaranga menshi cyane ashobora kuba agera nko mu 100,000 by'amanyarwanda. They find there no deal because I am not risking my image for umva ntabwo nakwangiza isura yanjye nk'umwinfluencer ku bintu biciriritse. ndigendera iri kuri 10,000 tujye kwifotoza. 5K. ndaguha 5,000. a cent over. 5,000 ujye kwifotoza ku mukamezi kadafa kugabanyiriza. One standards in this world. Shabiragoye gukipinga standard yawe kabisa, hari igihe binyuza mukanayimanura gake kugira wumvikane n'abantu. Wese aza hano handitse ngo Becky muri salon de coiffure ya bamwe bamwishyuza. Salon de coiffure niyo yamuhaye Rambere, amenya ari amasalo de coiffure atanga Rambere. Becky, dore Becky nguyu bari kudoda imisatsi y'abagore biti. Kagabo karahumuye bebe Star kagabo ka Jean afite agatungo yororeye bari kugaburira hakurino gake gake. Bebe kira konje ngambye 5,000 ne? Yeah. Arabashaya iskati. warengeje igihe cyo kwishyura. Ngwele to 10,000. Rero ugomba kwishyura 10,000 kuko warengeje igihe cyo kwicura. Kuko ujye kwishyura. Rambere niko zikora irengeje barayongeza. Angupete no 5K wako. N'ibihumbi 5 nabyo mfite. Narinje kukuguza andi mafaranga. Na ya mbere ntayazanye ahubwo aje kuguza andi 5 yo kujya guha Kadafi ngo bifotoze. Becky. BK mumbare. Becky nuyo ubwo Becky nuyu mukobwa. Don't take me for a boss. Mva ntukajye umbona nk'ikigoryi. Ikintu ngeke ngizengiyenze. Nta kintu kibi ntashobora gukora. Cyane cyane umuntu andi mideni nanamwica. Uranyumva? Ndaraje 5,000 pela. Buriza ibindi 5,000. Urisa Becky mali yako. Jewe yowe none nzayaguherera imwe hariho n'inyungu. Bitungukubitana kaga 10 nari nkurimo. 4 hours. 48. Mu masaha 48 mu minsi 2 ngenda bankuzaniye amafaranga yawe. Bebe film ejo saa 11 uzabunzaniye amafaranga yanjye. Ejo saa 4 z'ijoro nje nzayazana. Sawa aje kuguza ibindi 5,000. Ejo saa 4 z'ijoro uzanyishyura amafaranga yanjye yose ngiye ukongera n'ibindi 5,000. Yarabimwongeye. Buri umuntu mufite ideni hari igihe bagomba kukwaka nande bahise baza muri shoot. Just for 2 hours. It costs what it costs, okay? Umva ibintu biba bihenze. I don't see you forking out any cash. Excuse me. I'm forking out my whole image. That's such a hot bag. Isakoshi irenze bano bakobwa bazikora amasakoshi bakabona ararenze. Isakoshi yaje kuyifotoranya kugira ngo igurishwe. Uramubona ariko na influencer. And the sexy 2% more. Umva igire nkubabaye ariko nanone wongere ugiremo shiremo akantu kari sex ukuntu. Ni umukameraman we. Muri Flat Pictures. Is that real champagne? Yo ni champagne yanyayo iri kunywa. Yego. Champagne imfasha nyine kugira ngo numve ntuje njye agafoto neza. Please. Bano bakobwa na champagne ngigaragara neza kuri umuntu umeze neza. Sorry. Kuri gukuramo imyenda. What does fancy underwear have? None se ikariso ihurira no gucuruza isakoshi. Weho icara ureke dukora akazi twize. Mwana yambara ubusaka afata isakoshi mu ntoki bigatuma abandi bakobwa bayigura. Abandi bakobwa bose ngo baba bifuza kugaragara nk'uko aba influencer bagaragara. Kuki ibintu uri kuyiredura imbere se? The boys to the yard. Umva iyi mintu yo nayikweduye nibyo bikurura abasore. Umve ukecuru nagaze ibintu bigezweho. Mwana yaje kwifotoranya isakoshi yiyambariye n'amakariso. Wibyo akora abizi niko kazi bize gukora. Cyo akora abizi akora amafoto. Okay, question. Kibazo ni book a hotel room just bookinze hotel kugira ngo mwifotoreze kuri matora. You can't fake the thread count, babes. Yeah, like all right, come on, time to sell. What's gonna tugurisha urandikaho caption ivuga ngo iki? Something. Oh, please. Muceceke. You read of my kugerageza kwikuraho ibintu bimaze kumbana byinshi. Stunning, babe. Cyane nk'isakoshi ya Blue Balcony ndumva nayirambe nshaka kuyitanga. Yahoze ifitwe n'umuntu w'ingagari. Ni ya nyayo 100%. Arayipostinga ngo amasakoshi yambaye menshi ndumva nshaka kuyikuraho ufite amafaranga yambwira nkayibugurisha. Umvisha ariko aka message abatayeho wigira nkaho uringagara ati bisakoshi imaze kumbana byinshi iyi Balcony ndashaka kuyigurisha. Abantu bakavuga ati tugura isakoshi yari itunzwe n'umwinfluencer yarayipostinze ku mbuga ze nkoranyambaga. Kwereka kuri no hakuri no waruryamye urebye amasaha bamuhaye ari kumushirana.
masaha bamuhaye saa yine z'ijoro agomba kuba yamaze kwishyura, kandi hari igihe umukiriya upostinga ntaboneke. Uyu arahamagara. BK bimeze bite? None se kwa postinze ejo ntago barayigura isakoshi? Ntago barabona umukiriya. Wewe utuje ariko umukiriya araza kuboneka. Uri muri club kandi urabwira amafaranga ufite. Ntago nkumva. Ntugire ikibazo baraza kuyigura. Instagram bakunze iriya sakoshi. Nagwaye ibihumbi 5 ngo kugira ngo tugurishe isakoshi ibihumbi 20. Umva nimba utabasha kugurisha no sakoshi nsubiza 5 byanjye wahaye Kadafi. Aramukupa. Sasa uyu mugore arashaje ameze nk'aba bagore b'iyi minsi cyangwa se baba mama banyu nyine. Kuburyo akubwira ngo uri uri mu kabari gute uri muri club uri kunywa amayoga kandi wambwiye ko amafaranga ufite gute. Wese uruzi ko abakobwa bagira amafaranga yo kujya muri club. Wogeramo gusa ntago buri byunywa. Hey, wasanga abantu nka basikoti bakakugurira ba Mr Money. Cedric ngo ni Mr Money sesh akakugurira izo champagne. Arebye ubona umukobwa ku mbuga zari kunywa champagne buri munsi kandi aziko nta mafaranga afite biramucanga. Arebye abona club arimo yitwa Rockets. Muri club bita Rockets umuginga atarama saa yine zageze bari kumwishyuza. Ibaze sasa kwamamariza umuntu ufite inzara nk'iyi, umuntu gwisa koshi ngo yipostinge bigere ni mugoroba yabonye umukiriya. Ibaze icyo kintu ni ikigerageza. Niba bamuhaye masana rengwa yibutsa abantu afitiye amadeni babaribwe. Ibi bintu biri kundakaza BK baje kumwishyuza saa yine zigeze umukiriya ataraboneka. Yese aca mu gikari n'umwana yagiye kuguza. Mama Lilian. Mama. Sigaranira umwana. Abantu baza gukomanga barambere ntubakingurire. Ndagaruka mwana wanjye. Amera neza. Kumbari hano bashe kumwishyuza. Yabwiye ko saa yine bazazishyura amafaranga y'abandi bamugezeho. Abandi babarara bagukubita ramberi nta ngwate ubahaye kuko biyizeye kutabaheza. Urakubwira takira. Aza kwatsa kakamodoka ke kakababura akwepe zamwumiyeho. Ibi filime. Yeah. Heavy. Imodoka kuchitihuta ari gukwepa barara bamwometse barashaka kumwishyuza. Influencer ntago aracuruza yibereye mu mashampanye mu tubari. Bebe. Bebe, yute. Ni film. Yo. Bebe. Kwazini, umeleni hamba. BMW yasigaye hano akababura ke gakomeza urugendo. Birakurikira. Yo. Bebe, aza muri kakabara reba umwe influencer wamubwiye ngo abakire bari buze kuboneka aza murebe. Naso? Hakurya iriya modoka barayibonye. Yo. Bebe. Influencer ari kwibyinira nkwa n'agashampanye. We. You two know each other? Muranziranye kumbe no wamukamezi bita Kadafi. So called fashion. Yarangiza mukigira abanyamwuga ngo nabahanga muki. 25k a month. Ndashaka 5 byanjye. Ni Mariam. Nunsaze uyu mukobwa wamubwiye ngo naje kwifotoza yatse 5 gajya kwifotoza ahita agenda azana mushuti we aza yigize nk'ari umuhanga cyane mu bintu by'imideri ngamufotore. We spent it. Amafaranga yitwaye ari. Thanks though. Wakoze nahise nguramo na wig nshyashya. Baramuseka bya 5 bye babiri. Ariko twaguskaminze. Reka ngufotora ahubwo. Ahita mucapura telefone
umwinfluencer niyo ofisi ye arayibye yamucapuye telefone aza muri toilette arihisha bebe abarara barinjira barashaka amafaranga yabo Mereza telefone yanjye BK nanjye mpa yanjye cyam posting ibintu bibi ku mbuga zawe guteza abantu nta n'uguzi password yanjye sikari byo koko avayo kingura rimwe arebamo hano iri ifunguro za telefone zifungurwa na nyirayo ndakwica BK kiye kugusebya yabonye amafoto y'umukobwa ameze nk'ufite ikigufuka kiye gupostinga ibintu bibi ku mbuga zawe nk'umwinfluencer ngusebye Nereza 5 byanjye cyam posting ibintu bibi kuri Instagram yawe kandi urabizi kuri ubusebye abashinzwe umutekano uyarebye bona kuri Instagram y'uyu mukobwa hari umuntu umwandikiye ati yo sakoshi nayikunze ngwishyura ngahe hari uwanditse yo sakoshi tukwishyura ngahe ari kuyigurisha 20 yanditse 20 arangije arayasiba nako 30 rebe arohereza atubunda agaciro kayo kari 50 ariko ndayiguhera 30 yego umukiriya arabonetse umukobwa yari yapostinze ati turakwishyura cash nuhagera uzanye isakoshi BK telefone yanjye abanyitishaho gato abonye umukiriya yahise yirukanga na telefone hari umukiriya wanditse inbox kuri Instagram DM rebe Brits That hole has my phone. Nzerereze ndayinwariye telefone. Get your shit and the bottle please. Tumwirukangane. Rebe. Mukobwa abonye umukiriya atwara telefone y'umwinfluencer. Yahise aza hano. Bite? I'm looking for... Gushaka kwitwa Zinzi. I'm Zinzi. Ninjye Zinzi n'utwana dutonya two mu bakire. Twudusire twana duto natwo tuba twifuza amasakoshi. Iyo sakoshi ni ya nyayo, ni ifite uruhu rw'ingona. Twana duto. Smells real. Nyagasarira nahumura nk'iya nyayo. Twana dutonya two mu bakire natwo tuba dushaka kwitwikira dushaka amasakoshi ayenze. Like Queen Pinks. Kumona sitariweho Queen Pinks. Queen Pinks ko tumuzi. I'm not. I'm her big sister. Jendi mukuru we. Oh. I thought you were her mom. Ahubwo twabona guri nka mama we. Mbega mu yandi magambo arashaje. 30k. Fata 30 byari bwa bwana bw'ubutwitsi bamukubise 30 byi. Ayo mafaranga ni menshi cyane mu manyarwanda. Miliyoni zigera hafi muri enye z'amanyarwanda. Bane bakubise ibyabaye itacaho. N'amafaranga ye. Bano bamukurikiye. Crazy bitch. Wandaya we musasi ndashaka telefone yanjye. Arayimujugunyira. And you can keep that 5k. Na bya 5,000 bigumana. Awake because that nest on your head. Now gumana ko kawigi kuko n'ubundi ufite agatwe kabi. Burn all this drama. Ayarebye abona umugore yagurishije. Brits. Yagurisha kandi ninjye wamamaje yagurishije kandi bagomba kugabana inyungu. Aramukurikira. Umva. Yakisha imodoka yanga kwaka. Seriously have 30. Man, wagurishije 30 by'amarandi. Okay, I want my 15 byanjye tugabane. Don't make me do something I'll regret. Nutume wari ikintu uri bwicuze. Urama yanjye wagurishije kandi ninjye wa postings. Ndashaka yanjye. That's a slay queen your shot. Nakubita imodoka yanjye. Ukubita slay queen. Ndagutimbura umugore ni ikirara nawe. Urebe, nambara iratangira. Urebe, mafaranga urayamafata agasakoshi karimo amafaranga. Ndakurira isakoshi. Rwanira amafaranga. Aramuniga. Barayarwanira. Mwarashaka ayene wa postings aramamaza kandi nibyo koko uyu yarashaka kumurya nawe y'amafaranga yabonetse abantu basubiranamo aho kugira ngo yamwe barayarwaniye karashika imukandagiza ntunshingeho mafaranga aranyanyagira mu muhanda nago Slay Queen nk'iyi wayirya amafaranga yayo ku kanya inyuma yabo hari waje icyuma. It's okay. Mrs. Sawa. It's okay, begging. Mrs. Sabeke. Mafaranga wenda yafite dore ngaye. Imo petit maliam. Oya amafaranga yanjye ahubwo ninjye yafite nagaro uyanzaniye ninjye uyizani. Arwayisa cyo. Abonye bikomeye acasiga mugenzi. Bebe. Yaje kuyabara. Mutubabarire sire. Save me. Yesu ntabara. Yesu nabara nzahitanyizwa. Ceceka wakiguryo. Stop when I'm safe. Ndarekeraho gusenga ari uko mbona ndi safe. We. With 30k loyo. Ibyo ni 30. Fata imali yako and just give me the rest. Fata yawe nkurimo unsubiza yanjye. Uya. Yabona gayiki fe. Ibyo ntabwo ari byo kura yawe unsubiza asaguka. Cut how this works. Ntabwo ari gutyo dukorana.
imali yami leyo babe. Ayo n'amafaranga yanjye Becky, kuraha yawe nkuri munsubiza yanjye. Uzumkoleta imali eningi mfethu ifithe. Uraza kundi imideni kandi nanjye nzakwishyuza urabizi ntago wampeze. No muraro no mu mama. Nuntwarira amafaranga nzaza kuguhiga nanjye nyishyuza. Sawulangwe chintombazana. Wa mugore ukoresha amagambo akomeye. Ngithathi personal. Bino wibifata nkaho dufite ikibazo hagati yanjye nawe. Angeli. Mbwira. Imali eningi kangaka. Aya mafaranga yakuye mu kanya nkako guhumbye ko mu kanya wirukaga nta natanu ufite. Hey. We. Come on now, BK. Mbwira BK. Ngene kule ya complex ungena next. Nta natanu wari ufite ubwo yinjiraga muri club. Vumbuguya. Usotseyo ufite ngibihumbi 30 yakuye. Miliyoni zigera muri hafi 3 z'amanyarwanda hafi enyo zikuye. Usotsenga sama drugs. Usigaye ucuruza ibiyobyabwenge? She's selling big bags. Acuruza amasakoshi ya pirate. Just let me go, I don't know. Mureke ngende nukuri nibyo akora. Dore ngo Sire iramuvamo. Look at you, BK. BK iribi. Ubani supply yako. Ninde ugusupplyinga ayo masakoshi ucuruza? Ninjye uyisupplyinga, ninjye uyigemurira, ninjye uyiha nyine. So we gangster wena. No kwanga usigaye uri gangster. Scarface. Usigaye uri Scarface. John Wick. Usigaye urumva uri John Wick. Usigaye urumva nka John Wick. Fine. Sawa. Thatha le 3. Fata ibihumbi 3 rwarize kurayo. Andi ndayakuriye hariho n'inyungu. Kuba watumye nkwiruka inyuma isanse ngongesha imodoka. Abi yose rero ndayatwaye nyine. Baramuriye amafaranga ye barayariye. Bariyishyuye ariko barenzaho n'andi menshi yagombaga kubishyura ngira ngo ibihumbi 15. Beke ndakwinginze none bamutwaye andi. Baramuriye. Sire Queen. Umva. Ndagira ngo unyumve. Pinky. Ndamwita Queen Pinky. Nyumva. We have enough here to try this again. We know. Urabona dufite ubufaranga bwo kongera kugerageza. Ubonye ko bikora. Nyuma y'ibyabaye ngongera. You must be some kind of. Ariko menya uri umusazi pe. Twinjije ibihumbi 30. Ejo twakorera ibihumbi 300. Say it, but we make a good team. Nje nawe uri kumva ko tukoze ikipe nziza. To some criminal ass business with. Nje nago najya muri business y'abagizi ba nabi. Muri gangster ry'umugore imyaka 40. Okay, just usome ikibuno cyanjye cya pirate. Soma ikibuno cyanjye cya pirate bazari kubyaye buno nyine bajya gutereshaho by'amabibiyeri ngo gisome. Akanabyongera ngo ni cya pirate bamuteyeho. Inshuti za kumukingurira. Drive Judas. Twara Yuda we wamugambanye no kuvuga twamugambanye we Yuda wabonye bikomeye uransigura agenda. Yaramubwiye mani twaba bakire. Ibicuruzwa bitemewe n'amategeko nibyo biri ku isoko. Abenshi bari gufata amasakoshi n'ibindi bicuruzwa bya pirate bakabicuruza ku buryo ku isoko rya South Africa miliyari zirenga 3,500 zinjira mu bikorwa by'ibyaha byo gucuruza ibintu bitari ibya nyabyo. Dore wa mugabo twabonye haraho yinjiye. Uyu mugabo twamubonye. Okay, great. Brief me in 5. Minota 5 ndaza kuzume briefing. Ari hano yandikiye BK mama wa kakana kariyo. Ati nashaka kumenya ko nzongera nkakubona ni Temba. Uyu mugabo sasa umwarimu wa kakanyeshuri ameze nk'uri gutereta BK kubaza igihe bazongera kubonanira. Gusa uyu mugabo ni Captain Dandala ndetse akaba ashinzwe ishami rishinzwe gukurikirana abantu bacuruza ibintu bya pirate. None atangiye gutereta umugore ucuruza ibintu bya pirate. Ndaje turebe indi episode. Aya bas. Rebe, iyi ni episode ya 2 twita dukomerezaho twari turi nta gutinda twihuse cyane. Bimeze bite? Ni ku Agsobanuye.com. Wiyikubise ikirungo hasi hejuru. Babashiki bacu nyine kano karabikora. Maze kwikubita ikirungo areba wamwandikiye. BK ari kumuhamagara wa ndukora amasakoshi ya pirate. Uyaramukupa yabonye ibintu bye birimo ingaro. Aramuboroka. Umukobwa ari hakurino ari kugerageza kwandikira wa mushuga dada amwereka n'iminwa agerageza kumureshya. Amwibarisha aracyandakariye. Kumbe yaje hakurino. Mugabo yaramubwiye ati duhure mu gafurati kabo uyavayo. Shuga dada nyina rukunda bakwishyurira n'inzu. Umukobwa aza kumureba. Ungelle nawe kutandate ne? Alright. Hawe mutaki. Baby. Babe. Sano. What the fuck?
shiri nibiki came to my family home. uribuka uzi wanjye ukafata urufunguzo ugashwaratura imodoka yanjye sasa Sugar Daddy yarakaye I'm the one who looked like a umva ni njye wasebye fake ass Alpha. umisakoshi ya fake ya Louis Vuitton n'imfunguzo z'inzu Keys. meze imfunguzo z'inzu nakwishyuriraga Sugar Daddy yarakaye uzi kuba karashi kuyishyurira inzu ikaza no kuguteza umugore mu rugo nk'abakobwa bose ratakira urufunguzo Baby, but you promised me more. ariko waransezeranije ndakwiyamye wenda kwishyurira inzu nakuzamuye nakuza ukaza kuneza abantu mu rugo The eggplant emoji. kuki wanyoherereje emoji se ya kabanda Oh, that was meant for yayobye yari y'undi muntu While she's in for a rude. none se iriya kabanda wanyoherereje ni na ndende You have a micro penis. mu gihe ufite agapipi gato Bye, Pinky. bayi pinki bayi sha ibyo wavuga byose ko mfite ibicera cyo karamututse yakarakaje umukobwa bamusohoye mu nzu Sugar Daddy yamwishyuriraga hey wishyuraga inzu ayimusohoyemo babe influencer bacu bad influencer rebe bamusohoye mu nzu barakwereka nk'andi maninja yose yahise afata igikapu cye aza mu kabari muri aho yaje kureba andi maninja magenzi ye n'igikapu kumungana akazigo Why do you look like the home? umeze ute Oh, I was going for umva nari ngiye kujya kuba ahantu mu gashyamba gato nduhuka include a whole suit. ku buryo ufata urukapu rwose rungana gutyo Cape Town for content shoot. ngiye kujya muri Cape Town gushutinga yo content nk'undi mu content creator wese Slay. gusa uyu mujyi uraryoshye ndagarutse Hey, none se do you think I can crash at your place? hari uwancumbikira muri mwera by'agahe gato What happened with Mandla? byagenze gute se Mandra baba babizi bano bakobwa baba biziranye yuko nta kumwe adafite ubushobozi bwo kwiyishyurira za nzu ziza tujya tubona muri South Africa none se Sugar Daddy wawe Mandra wakwishyuraga inzu byagenze gute Nothing. ntacyo Just going through a thing. nuko hari akabazo twagiranye You need a place to chill for a bit. baye nkeneye ahantu ho kuruhukira gato Well, you know, urabizi nakagucumbikiye it's just my roommates or egg. gusa urabizi mbana n'undi muntu mu cyumba ntago yabyemera Look at me, like, you know, I live with my mom. njyewe urabizi mbana na mama Menopausal and dramatic. mama wanjye urabizi ari muri menopause agira drama nyinshi ntago wabana nawe It's such shitty friends. cyakora muri inshuti mbi mfatuza Mandla's probably just wabona sheri wawe wakwishyuriraga inzu yakurakara iby'akanya gato back together in no time. Yeah. mu kanya muraza kwiyunga wana cyane uyu yari hanabona So, can I crash? none se narari wanyu wapi Normally, like, nyine urabyumva but ariko You bitches. muri ama beach bose bamwimye icumbi I Azan. blocked you, stalker. I got narakuborotse stoka I'm not stalking you. njye ntabwo ndi kukugendaho Queen Pinks Yesterday that you were going to be here. wapostinze akaba arujemo rero iyo upostinze ahantu uri umuntu wese yahamenya akaza abantu benshi bapostinze bapostinga utubari barimo ku buryo wamenya umuntu ahantu ari Ever. Okay, I am not interested in your ghetto. umva njyewe ntabwo nshishikajwe no kuza gukorana nawe nk'umuntu w'umunyamafuti wo mu tugeto umva No, I know things got a bit crazy. ndabizi ibintu ijoro ryahise byagenze nabi 30K. ariko twinjije 30,000 biri hehe Where is our ibyo 30,000 biri all of that creep's gold rings? Come on. umva It's just one bag. ni igikapu kimwe nagurisha 30,000 twakora amafaranga menshi From your suitcase over there. nkurikije ukuntu uri kubungana isakoshi urankeneye nanjye ndagukeneye Bella, or should I call security? vana ugende cyangwa hamagara abashinzwe umutekano You can fuck right off. Also, get some Botox. Your face is giving struggle. urabizi cyane ikindi isura yawe bisa nabi nta turungu ugira aterura igicupano cy'abandi ntabwo uzi utuntu bita makiyaje fondasi sinzi utuntu bite uyavayo ari kubungana igikapu hari igihe Sugar Daddy agutungura akagusora mu nzu akavuga turabizi usigaye umenyera kandi uzi ko nubatse yahise aza hano mushuti we ni umureceptioniste muri hoteli yahise aza muri hoteli afite inshuti ikora kuri reception uranyibira icyumba tu Are you here? kuki uri hano Need a place to crash. nkeneye ahantu ho kurara Also, you weren't answering my. ntabwo wamagaye ntiwitaba The last time I let you shoot in a hotel room, you ubwo meruka kuguha icyumba cy'abakiriya ngo ukiraremo inzoga zose zo muri mini bar zinyweye urazimara mu cyumba bya hoteli nyine haba harimo akantu k'agafirigo gatonya kaba kuzuyemo ubuyoga ati ubushize nagutije icyumba cya hoteli ni umushuti ukora kuri reception ya hoteli urangije ujya mu cyumba unywa ibiyoga byose byari birimo ubwo ibyo biyoga babyandika kandi ubwo kuri uyu Anyway, ntabwo mva hano nutantiza icyumba ntabwo mva hano nanjye nguteze abantu yicara ku ntebe za reception mva yours. iriya ni inshuti yawe wapi never met her. ni ubwa mbere duhuye Sort it out. urabizi ikemura ibibazo cyangwa tukwirukane
ubwo nawe ubonye bagiye kwirukana yamuteje abasekirite bamusohora nk'imbobo muri hoteli y'abandi zijya kwakinira ngo turi inshuti si impava. Yabuze inshuti n'imwe. Bano bantu urabizi bo ku mbuga nkoranyambaga bafite inshuti za fake gusa, za fake. Ubusanga uforowingwa n'ibihumbi byinshi ariko nta nshuti ufite. Yatangiye kwibuka akiri umwana yigeze gusanga mama we hari gushya, mama wamukubita urushyi. Mama wanjye hajyaga hashya ndeba buriya na bano bana kugira ngo ubone barigize nabi, barabaye utuninja, birirwa bicuruza bakeneye abashuga dadi. Ahanini ngo uruhare runini rubigirwamo n'ababyeyi babo, uburere babona mu rugo. Ibaza umwana ari kwibuka akibuka mama we ko yajyaga abona mama we ari kuryamana n'abandi bagabo. Yahise ahamagara mama we. Mama umeze ute? Ntabwo ari igihe cyiza cyo kumumagara umva mama we. Meze neza? Mama, ibintu ntabwo bimeze neza. Ndabyumva ubwo yeho na sugar daddy wawe mandara mwatandukanye. Ibaza umubyeyi ari kububizi ko wishyurirwa inzu cyangwa se ufashwa n'umugabo wubatse. Ababyeyi ga babizi, umubyeyi babizi ko umwana wadakora, abizi ko umwana abayeho ubuzima buhenze ahantu wahenze, kandi abizi ko nta kintu ukora. Nuko bijisha bagaceceka, ariko babizi ko n'amagara dandazwa mu gake gake. Hano mama yise amubwira ngo ubwo yeho na sugar daddy wawe mandara mwatandukanye. Mwana wanjye, mwana wanjye nari narabikubwiye ko ubuzima bw'uburaya bwo kugenda uzenguruka ukora uburaya hirya no hino burangirira mu marira. Ayo ni amagambo mama we yamubwiye. Aka kantu hano mba ngatinzeho kugira ngo ubyumve neza. Mu minsi ya mbere ubona biryoshye bitwika, ariko nukurikirana amakuru y'indaya zabanje ukigira mu mateka ngo birangirira mu marira. Mama we niryo jambo yabwiye ati mwana wanjye narabikubwiye ko iyo ugenda uzenguruka ukora uburaya hirya no hino birangirira mu marira. Look, Ma, can you help? Mama, none se uramfasha iki? Njyewe n'umugabo wanjye twibereye Dubai. Njye kuba ndi mu nzu yanyu. Oya, hamagara inshuti zawe, si uri umwinfluencer se? Mama, rimwe gusa ndari wawe. Umva purane ngo zana zwane. Nturari wangiri ni nk'isomo. Tuzavugana ngarutse mvuye Dubai. Mama wese aramutuka. Nyagasani. Mama ati mwana wanjye nakubwiye ko ibyo ubuzima bw'uburaya bwo hirya no hino burangira nabi. Ibintu biba bizwi. Nyagasani. Yabuze umuntu n'umwe. Yahise aza kureba BK. Uze kumamagara nuhindura ibitekerezo. Umuntu wenyine asigaranye ni wa mugore nyine ucuruza amasakoshi, kuko niwe umukeneye wabonye icyo ashoboye. Umugore bari kwidodera gake gake aryayo yakobokeye. Ababayeho ngo ubuzima bwa danje byarangiye baje kumusaba icumbi. N'ubundi birangira wa muntu wahoraga mu buzima ubona buhenze agarutse gusaba icumbi no kusabiriza ku mwana ukorera nk'uduhumbi desatwe. Njane muri Shitville, we hano bayita Yotville, ntago ari Shitville. And which other influencer A do you even know, and B is willing to sell fake shit? Umva ibaza umwinfluencer nkanjye urenze kuba nemeye kuza gukorana nawe ngo tucuruze ibintu bya fake. What if I don't trust you? Ese mbaye ntakikwizeye ubundi ko twakorana? After all of that? Nyuma y'ibyo nakoze byose. You TikTok about this. Nutume gukora video ya TikTok ngusebya. Oh. Okay. Guys. Aba influencer ariko bamera. Iyo udakoze ikintu ashaka arakubwira ngo azajya ku mbuga gusebye. I was duped into buying a fake bag and I just found the lady's house. Hari isakoshi za fake mwagiye mumbonana. Umugore uzikora nguyu uteka imitwe muri jobaga. Umva sawa dukorane. Aba influencer benshi no kubakora. Araza akagutera ubwoba ati nudakora ibi nzagusebya, mfite amakuru yawe nashyira hanze ibiki n'ibiki. Ariko aba influencer nyine nawe tubyumva ko ari akantu kuko wabaciriritse. Me out and I literally have nowhere else to go, but umva Bressa wanjye yanyirukanye ubu ntago mfite umuntu ushobora kuba yamfasha, ariko mu kanya kadatinze nzabona undi. Bressa nyine ubwo ngo ni wa muntu ubu blessinga niko babita, ntago ngo bakibita ba sponsor, ni Bressa ni umuntu nyine uko blessinga ubu gutamo sugar daddy. Una man nari mbizi kubeshya. Urabeshya cyane. Ndi hano kugira ngo dukore amafaranga njye nawe ndi seriye. Also, do you have anything to eat? Ufite ikintu cyo kurya? Aranashonje. Ukubona umuntu yambaye neza imikufi yenze inyuma ariko ashonje n'amafaranga afite. Uvuga amagambo make hano ndi kumwe n'umwana. So, this is mommy's friend. Uyu ni inshuti ya mama wawe? Arashaka kurara hano ijoro rimwe? If that's okay. Nimba ntacyo bigutwaye wa mwana we. This child is like 5 years old. Kana k'imyaka 5 se niko gahitamo abashyitsi ucumbikira? As long as she's not too loud. Mama apfa kuba atagira urusaku gusa, atavuga ubugambo asakuza, nta kindi kibazo. Uyu mwana yanga urusaku. Sawa. Kana garaza ati umushyitsi apfa kuba atagira urusaku atavuga. Even here. Araceceka rwose aramera nk'utanahari.
karashi kirinjira influencer wacu bamwita Queen Pinky yinjira hano hari utuntu dushushanyo tw'umwana katurore. So your blesser kicked you out? None se blesser wawe yakwirukanye ubwo nibavuga blesser wumve sugar daddy cyangwa se wa muntu ubuha umukobwa amafaranga nyine amutamike. He's a dick who doesn't know a good thing when he sees it. Umva sponsor wanjye yari ikigoryi ni wa muntu utazi kubona ikintu cyiza ngo akimenya aribwo akikibona mbega ntagaze ibintu birenze by'agaciro niko kuvuga ati ntagaze agaciro kanjye. And when we say chikyake that is using for sex. Umva wivuga ngo ntagaze agaciro kawe uri side chick yero agakobwa nyine kihabara rye agukoresha kugira ngo musambane nyine gutuvuga ngo ntagaze agaciro kawe ubundi ubufite akaye nyine imbere y'urumva ari akawe ufite. It's called a stay at home. Umva ntago byitwa ngo ndi habara rye babyita ngo ndi girlfriend we wundi aba yaranciye ku bandi bantu kugira ngo nyine mbe ndi hari yajyanyitaho. He's on my roster and I get past him. Mu yandi magambo mba ndi kuri gahunda ye kugira ngo nanjye nyina ntamika ndishi. Wirumiwe bana biyi minsi. Sorry, I have an allergy to shellfish and bullshit. I'm being for real. Ibyo ngubwira ni ukuri. During leaving his wife for me. Ibaze ko yarari no gupanga kuzata umugabo we kuberanye. Yeah. So I'll be the small house that became the main. Mu yandi magambo akazu gato twabagamo kari kuzabikiza kinini ku mugabo wese nyine ujya guca umugore nyuma bamubeshya ngo nzata umugore wanjye ngo usange. I'm not selling anything. Anyway, I'm done with that crusty. When he was never going to take me to Mykonos. Nubundi rero ngiye ndarambiwe. Funa ugiye Mykonos then hamba. Be your own blesser. Umva wakwifasha ukaba blesser wawe gutu ubundi ukenera sugar daddy wa nawe ubwawe wakwiha amafaranga. Gutu imbaraga zanjye bakobwa muzi y'abagabo bari mariye bafite ibida binini ngo nuko bafite ikofi byimbye gusa. Namagambo umukecuru ari kumugiramo inama nako nubwo ari umukecuru cyane ati twakora nawe ubwawe ukajya wiha amafaranga pana kugira ngo umubiri wawe ujye kuha ibigabo bifite ngikofi byibushye ariko bifite n'ibida binini kubyicuruzaho. Nuko utazi umukene muri iki ibiryo niba bitetse birabishye pe ariko urya ibiryo by'abandi anabituka. Sawa reka duceceke dutangira akazi. None se ndarara reka manze ngusobanurire kuba ugiye kurara hano n'ibyagaye gato ijoro rimwe cyane rwose ijoro rimwe rirabaye. Umwana wanjye afite ubuzima amenyereye ntumurakaze ubuzima amenyereye atabubonye amera nabi. Sawa ahita mwambura ibiryo se bavuze ngo biranabishye se ubwo ntiwahaze tugende. Ejo uzaba umunsi muremure w'akazi. Ikindi kubera tugiye gukorana nanjye ngomba kugira access kuri Instagram yawe mbega ku mbuga ze nkoranyambaga ku buryo abakwandikiye nanjye mba mbabona nkaba nanabasubiza cyangwa reba ibyo mwandikiranye kugira ngo nyine atazamurya. Umukira ashobora kwandikira uyu yakarya amafaranga ntamumenyeshe ati nanjye Instagram yawe urampaho access. To avoid last. Nirabyumva nyine kugira ngo twirinde bya bibazo by'ubushize byo kukwirukanka nanga iki. Kurura ibiryararya kandi yavuze ngo birabishye niba ariko kukana baryamye yambaye ibicira sinziri baratwika. Bundi mwe influencer ngende kumva ndi kugenda mufana uyu yaraje arumirwa ni mubyeyi yarumiwe abana b'iyi minsi nyine baratuyobeye twe tuba tunashaje rega. Waye ngavuge kuki atari gukanguka because ufana ni teenager ameze nk'utwana tw'udutini dukunda gusinzira. Like she looks udutini kumbona njye ashaje se ubwire nakanguka uhita umubwira iryo jambo uvuze umva mama aramuhamagara bari kumwe ibici isinziriye. Baby Queen Pinks what's up? Queen Pinks what's up? Arakabuka bamwita Queen Pinks. Ba Queen bama. Baby kuki uri kumumagara? You look old. Urashaje pe. Mama yari yabwiye akana ngo agikanguka kumubwirira iryo jambo kashaje kuko reba akunda kumusezanga arashaje. Kuri radio nta kindi kiri gucaho ubucuruzi buhambaye bwo gupirata ibintu bakabishyira ku isoko bigiye bitandukanye mu buryo butemewe n'amategeko. Leta iri kubirwanya kumwe icyaha kiba kiri gukora leta iri kukirwanya. So your kid? None se umwana wawe afite ikihe kibazo? Is he okay? Umwana wawe ameze neza hagameze nk'abandi bana. He's on the spectrum. Umwana wanjye afite akabazo Sensitive to certain sounds. Hari amajwi amubangamira cyangwa urusaku rwinshi
ariko iyo abayeho ubuzima amenyereye bucecetse ahantu hatuje cyangwa ibintu hasanzwe abona ntago abangamirwa. N'umwana mwiza. Yego n'umwana utangaje. Rebe Katurore, none se tugiye guhaha. Biriya bikapu uko ari njye ubyikora by'amasakoshi, ngomba kubanza nkujya kugura impu, nkagura indodo, nkagura utuntu tw'utwuma two gushyiraho tw'amabrand. Urumva rero hari ibintu ntakwikorera, hari ibyo mbanza kujya kurangura Nyabugogo. Uyarebye abona bageze Nyabugogo. Nyabugogo muri rya soko nyine hamwe abazakariya ko mana yanjye hano ntabwo mumenyere hano hantu haba hari chip bano maninja bayiyumva za Nyabugogo kuwa mujyana abona umujyanye muri Zandagaskwa ahantu habi cyane kandi umusatsi ugasanga atabasha no kuhigurira amazi ariko nyine haba hamujena hamenyereye gusohokanwa ahantu hahenze. Kumbe muri Nyabugogo baje bashinzwe umutekano niho bari. Unity force yose iri hano, indi hano bashinzwe umutekano bamaze guparura Nyabugogo. Hari ahantu tuhasenguruke, nta hantu na hamwe abantu bagomba gusohokera. Neza Nyabugogo bajemo polisi niyirimo. Amaduka yose barimo bari kugura n'abari gucuruza tugomba kubafata. Ntabwo nakwinjira muri Nyabugogo njye, ntabwo ndi cheap. Bigira nk'aho bacuruza ibintu bya pirate babiranguza, ariko ayo mafaranga avuyemo bayacururisha intwaro, ibiyobyabwenge n'ibindi. Hano hantu ndahazi abagizi ba nabi. Muri Nyabugogo haba n'amabandi. Bebe sawa, ugume hanze rero ndaje. Kandi nanone hanze ni ikibazo, yakwiye akareba kure. Ibyo hakurya abona wa mugore mama wa kakana yigisha, umwe ajya tereta wa kakana ngigira kana yigisha, ariko akajya yandikira na mama wako kugira ngo amenye nyine umugabo w'uyu mugore ye byagenze bite yapfuye. Hano tugeze bayita Hong Kong Tower. Haba hari ibiryo byo wakenera byose by'Abashinwa, imiti ya gakondo. Dore Sire yamenyereye kujya mu mahoteli ahenze n'udushampanye kumujyana muri za Nyabugogo buri kumutera ubwoba, abona bari bunamwice. Kandi koko nibyo, hari ubuzima batamenyereye gucamo no kubona. Nuko nanjye buri ngeze ahantu hihagazeho hahenze mu mahoteli akomeye mba mfite ubwoba, mvuga n'ahantu abantu barahanyicira. Njye mbamenyereye za Nyanki Kinyabugogo. Bebe aho bageze naho bacuruza ubushakoshi bwa pirate, uyu mugore araza akagira ubwo aguramo. Ibyinshi hano abantu bagura ni umwanda, hari biba biri hasi cyane biciriritse nk'ibi. Nk'ibi ni fake cyane pe. Nga bya bindi ubona byanditse ku ma-t-shirt baza bakandika nyine ku masakoshi biba biciriritse. Bino ntabwo tuba tubikeneye. Ibi ntabwo wabikoramo isakoshi ngo ubeshye abantu ngo ni original. Izi zo ziba ziri mu rwego rwo hagati, zigura nka 300 kuri 500, nazo ziba ziciriritse. Amamashini yazo ibiki byose biba biri cheap. Niyo ufashe mu mubiri w'imbere uhita ubyumva ko biciriritse. Ntabwo bino wabigura ngo ujye gukoramo isakoshi nzima wigira ihenze. Urebe ibyo rero bikatuzana hano, bino bikatuzana kuri premium fakes, nyine ya fake ariko yo hejuru, nyine ya karite nziza nubwo bari pirate nabyo. Material yayo ibisa nk'iciriritse, ariko ibi byuma biba biriho biba birenze. Bivuze ngo nawe ubanza gushora nkagera mu 1000 cyane. Ibi byose ubizi ute? Iyi niyo haso yanjye mani, ni hano tutigitira. Njyewe ubundi nsanzwe nkora amasakoshi ya fake nkajya kuyagurisha mu ngo z'abamama b'abakire. Byageze gute kutakijyayo? Naragambaniwe habuze gato ngo mfungwe, nagiye gutuburira abakire. Uyu munsi rero niyo mpamvu nabihinduye, nagishaka gucururiza mu ngo nabagemure kuko bari bamfashe. Ubundi nibwo buzima yarabayeho, yajyaga gucuruza mu ngo z'abakire, mu bagore b'abakire. None kuva cyagiye dutangira benda kumufata, yabivuyemo. Ubu ngubu barashaka kujya acururiza ku mbuga nkoranyambaga. You conveniently left that. Izo detaye kuki utari warazimbwiye ko benze kugufunga? N'akantu gato kabaye mwana ntabirenze. Shaka ko uri geto cyane pe. None umuntu wabigishije utuntu twa geto, uri geto cyane pe. Tuza, iri ni isoko ritekanye. Abapolisi ni gake cyane bashobora no gutekereza kuza kuhasakira. Ku bashinzwe umutekano baje
hacururizwa ibintu byinshi bitemewe. You continue as planned, even if I'm not back by 10:30. Mwebwe mukomeze gahunda nk'uko twayipanze, na saa yine n'igice nizigera ntaragaruka mukomeze. Izi rinete hari ahantu ngiye. Mwambaye rinete. We izo rinete zirahenze ntuzangize. Uyacaho. Abonye mama w'umwana yigisha yinjira muri iri soko. Yari hano? Abona Temba ari kumuhamagara. Temba ni mwarimu w'umwana we, yanga kumwitaba. Watekereje kubyo twagusabye? Hari umugabo kumbe Temba mbere yo kuza kwataka rino soko, hari umugabo wanje kuganira. Ndaguye ibindi bihumbi 5. Ntabwo bari bumenye ko ari we wabagambaniye. Sawa. Ndakubwira buri kimwe nzi. Ariko ndakwinginze. Ngiye undinde cyane. Nundi munsi mu isoko nawe uri bubimenye, kumbe dore umugabo hano ucuruza yakorana na polisi. Mbese bite bike baraziranye, umugabo ucuruza mu isoko ni wagambanye na polisi kugira ngo polisi ze kuza abaha amakuru y'ibibera muri iri soko, none polisi ni mpamvu igiye kwataka rino soko. Ndashaka amasakoshi ya Gucci. You seriously trying to sell horsebits? None si ugiye gucuruza horsebit and Cleos? No one buys those anymore. Ayo masakoshi nta muntu ukiyagura. Chiquito and a cute little kid. Icyo bagura ni za barkini. Hari izo ufite ra? Siri kwina bafite amakuru bari kumuha ibintu bikenewe amaninja akunda kandi biba ari byo. Komeza imbere abashinzwe umutekano, isoko baryatatse reka baze basa. Kano nagakunze nangahe? 3. Urishyura 3. Kumba fande yaje abonye mama w'umwana yigisha basa za muburire ko polisi igiye kuza mukure hano kuko arabizi ko ntari birye. Hebe, uyu mugabo yigisha abana ibintu bijyanye n'isanzure ariko ni n'umupolisi mwibanga rikomeye. I got 2. Attention all units. Unit zose attention. Operation Moyo Omarita igomba gukomeza mwinjire. Abashinzwe umutekano barinjira mu isoko baraparura fande yaje ni Temba. Urabizi imeze sawa birishyura. Wise wemera bibiri utabanje no kumburanya. Uyu mugore abanza akaza karangura amasakoshi asa nk'ari seri akajya kuyavugurura, agakura utwuma ubundi agashaka impu zimeze neza. Ngeze hano abura umugore ashaka umutabara. Bibi shinzwe umutekano muve hano mugende. Hano mugende polisi dore ngira binjirana. Dore polisi ngira binjirana bacururizwa za magendo nyinshi, masakoshi yahita yabika. Tuve hano tugende. Urebe filime witonze. Yeah. Yeah. Babatayemo imyotsi, shinzwe umutekano babatayemo iby'imyotsi. Bibi yeah. Yeah. Bibi yeah. Uyageze hano abona Siri Queen yasigaye hasi. Arakora iki? Siri yaryamye hasi, ntamenyereye bino bintu, amenyereye ubuzima bwiza bworoshye. You're okay? Yeah. Yes, you can. You can breathe. I got you. Hold my hands. We gotta go. Take your stuff. Take your stuff. We have to go. Do not let me go. Let's go. Baby. Bachan batarajya kure polisi irabafata. Yeah. Baby. Barabapakiye nta uyarabibonye ko babafasha. Barabapakiye bapakiriye mu mukwabo. Hari igihe ubura ahantu polisi yakoze umukwabo ikaza abantu bose bahari nyine bakaba babafasha. Baby. Baby. Hello?
please, can I... ndashaka kugira umuntu tuvugana. Babazanye igikondo. Can you shut up? You're drawing the wrong kind of attention. Umva uri guteza akavuyo kadakwiriye witeza abantu. Umva mwitwirengagiza. Umva ngwino tuvugane. Mfite umwana muto nasize mu rugo kandi nigigomba kujya kumufata ku ishuri. Umwana wanjye afite imyaka 8. Muvandimwe ndagusabye. Ngwino bariho duhera hano no tubaza rero. Wirawe nanjye turi kumwe. Yego uyu nguyu turi kumwe rwose. Bahita bajyana. Babahereho n'ubundi babanza kubajyana kuko badacuruza bakababanza bakabahata ibibazo bakamenya ibyabo. Natwe mutureke. Babazanyana. Twe nta kintu kimwe twaguze hariya pe. Mutureke tugende. Muziranye mute? She's my sister-in-law. Uyu nguyu ni muramukazi wanjye. Twari tuje kureba isoko uko rimeze nimba hari akantu twabonamo muri amaranga muntu yabo. Umwana wanjye ararwaye ni umwana uba ukeneye kwitabwaho cyane. Mfite kujya kumufata ku ishuri. Yaraje arayibona. Tubwire mwakoraga icyo Nkongo Tower. I'm sorry. Mva. Yabaciriye isiri. Haro yahamagaye aramwongorera. Umwana wanjye ari wenyine ku ishuri. Nta wundi muntu afite. Arankeneye baza bongorera uyu. Kapiteni Dalada aravuze ngo mubarekure batashye. Bahise babarekura. Igitaraganya. Fanda aravuze. Sire yarumiwe yaramenyereye kurya amafaranga atakobokeye kwiryamira ngo gusa. Umva twagiye mu nyubako barayataka baradufunga. This isn't narcos, BK. They could have knocked us the fuck up. Uzi ko bari kutwica ariko. We now have nothing. Ubu nta kintu kimwe dufite, nta mafaranga, nta nubwo twaranguye. Harya wangiraga inama ngo tugomba ngo kwigira ngo tukaba bashuga dadi bacu ngo ntidukeneye ba blessa. Urabizi genda ufata umwana wawe ngiye no kubivamo bino pe. Bigenze bite? Bigenze bite? Hari telefone yakira ahita yirukanka. Urebe Sire tagiye kumbwira ati ibintu wangiraga inama ngo twigire uzongera kurangura he. Riyo yaje no ku ishuri bari guhamagara ngo Riyo. Kize ku ishuri umwana yuriye urwega ajya hejuru yuriye igikwa ijya hejuru. Riyo mama yaje hano yurire hakana bari kugaseka abandi bana bagasakuriza n'umwana wanga urusaku. Iyo bari kumusakuriza bari kwitekerereza isanzure avuga amazina y'imibumbe. Why are we up here? Kuki turi hano hejuru? Anything weird or wrong with setting up some scaffolding? Nta kibazo rata kirimo kuba wuri hano hejuru. Quite peaceful. Hano hejuru ngende umva hari n'amahoro hatuje. Ntago namanuka kubera iki? Karabereka kumbe kinyariye. Kinyariye bagaseka bana nawe urabazi. Okay. Bana batinya umuntu baseka buri muntu mukuru nta kintu wamuseka ngo kigire icyo kimubwira. Ubuse waseka umuntu mukuru ngo yakoze iki? Yari yafite ibiceri bye nawe yaguseka. Ariko twana duto dutinya abantu baduseka baduserereza. Umva nanjye nanyaye kuburiri kugeza ngeze imyaka 12. Ni ibintu bisanzwe ku bana. Bisobanuye ko ufite amazi menshi umubiri umeze neza bituma n'uruhu rwawe rusa neza. Umva kubeshya mwana. Do you think we should all climb down now? Tumanukane noneho twese. Sire ariko nubwo Sire ariko disi azi kwita ku bana no kubeshya abana. Akana yagakubise injuga zirafata. We wabeshya umugabo wubatse akaguha amafaranga kubeshya akana bikakunanira. Auntie Pink is fine. Auntie Pink meze neza. Ngo ni Auntie Pink. Queen Pink kana bagakuye bakazana hano. Leo's mom. Mama wariyo ari hehe? Come, let's go talk. Ngwino tujye kuvugana ni ku ishuri. Dero Sire ariko kubona bareba barimo. Ngiye kwinjira hariya ndaje ugume hano. You okay, baby? Riyo meze neza mwana muto. Ajya kumviriza. Let's explain. What kind of a school? Ni ishuri nyabakiri ryemerera abana kunyuzura umwana mugenzi wabo. Ibi ni ibiki mukora? Mukwegura n'ingaruka namwe murabishyigikira nk'abayobozi yibereye kuri chat. We. Uri kwigira nka utari kunyumva ni wende kubwira. Miss Msinga. Ubethwe ibhola ebaleni wazichamela and we can't punish the whole school. None se umwana wanyu nimba yinyariye abana bakamuseka ubwo ishuri ryose turi hane turi kubite. Can I tell you
what the problem. uzi ikibazo umwana wawe afite hano? Esi skolo. Iri ni ishuri Skolo sabantwana. ry'abana buzuye mu mutwe kandi umwana wawe arwaye mu mutwe. Abo special. Umwana wawe akeneye kwitabwaho birenze, ntago yakagombye kwigana n'abana bazima. Tuza. Want to catch a case and get your child suspended. Ibeshyu nkubite urebe ko umwana batamwirukana burundu. Ndahamagara umuyobozi wa Minedik, Minisiteri y'Uburezi yina. Njyewe ndihabara rye, ndi Saidi Chiki, tujya turyama uranyumva? Ibyo bintu basigaye banabikangisha we. Namwumva ariko sire Queen. Have a formal complaint. Umva bifite inzira bicamo rero byose ukandika. I need to go. Njye mfite kugenda nimba mufite ikibazo mwandikira ubuyobozi. No worry, my son. Ntugire ikibazo. Stupid school for Mwana wanjye narubwo azagaruka muri kino kigo cyanyu cy'ubugoryi. Kuri yarakaye. Barabwira ati umwana wakwiye kwiga mu kigo cy'abandi bana bameze nkawe, hano higa abana buzuye. Umwana w'umugore asa nk'ukeneye utuntu kwitabwaho cyane. Can't even take care of my own child. You are No kwita ku mwana wanjye birangoye. Uri gukora uko ushoboye. in government schools. And they have schools for Leo. But we've been on this waiting list. Hari amashuri ubundi y'abana nk'abari ariko ubu uri kuri liste ku buryo kugira ngo uzabone irindi shuri bigorana. 200,000. Bishyura 200,000. 200,000. Nabikura he? That's all I need to get. Nka miliyoni 20 ubwo ku mwaka. Ubundi umwana wanjye kugira ngo yige mu ishuri ryita ku bana bameze nkawe nuko nabona 200,000. Miliyoni 20 z'amanyarwanda. Bihenze. Umwana hano yifitiye ikibazo bari ibintu bijyanye n'agasaku gake biramujena mu mutwe. Mbega n'umwana uba ukeneye kwitabwaho cyane. Mama. Mama. Yego? Alright. Bese neza. You never have to worry about me. Njye ntukajya umangayikira, sibyo? Is it right? Mama wawe iteka urameze neza. Abona karashika. Auntie Pinky yana. None se na Auntie Pinky nawe ameze neza? Lalela. Mva nkubwire. Akayeno aunt wakho ne. Ura ntago ari auntie wawe. Uriya ni Hey, little man. Bite mugabo muto. What chapter are we reading? Turi gusoma iyi chapitre ubu noneho. Event Horizon. Turi gusoma Event Horizons. Cool, that's Mbega byiza. Kaza kumuyambira kana kamukunze disu no muntu. Uyerumiwe kana kikundiye karashika. Karashika ariko wowe umuntu yatuburira abagabo gutuburira kana kakamwumvamo bikamunanira. Ntago waba uri sireye. Waba ukeneye. Maybe another time, do you okay? Ahari nzagusomera ubutaha sibyo? Kana kamwikundiye disu. Kikundiye anti. Twana nta mutima mu bibayi. Mama nawe yarumiwe. Yarazi ko ikarashika itabasha kumvikana n'abana. Kumbe disu afite umutima mwiza nubwo ari akaninja. Ari amaninja agira n'umutima mwiza. Hari ukuntu usanga amasire y'ibara abantu mwita amasadunda bafite umutima mwiza kurusha ngo n'uw'abantu biyita ngo nabarokoresha. Niko mikoroje najya mbwira kuko yibera mu maninja, mu mbari. Na Kadafini kajya avuga. Look, I know today was a lot. Ndabizi uyu munsi byari byinshi. Byinshi gusa. Trampled to death. Habuze gato ngo nikubita hasi bankandagire mfe. Habuze gato ngo mfungwe. Manjozo yagupi. Ugiyeze? My Uber's taking me to the Houghton. Have a Cosmopolitan and figure some shit out. Urabizi, ngiye gufata Uber injyane njye kwitekerezaho. But can I just say something? Ngira ikintu nkubwira. What? Iki? For myself something. Yes. Yes, to be your own woman. None se hari ikintu nigomba ukwiye kwigomba kwigira. Place your own. Ukagira urugo rwawe, ukagira amafaranga yawe. Your own car. Ukagira imodoka yawe nk'umukobwa byawe wavunikiye. Sasa bano bagore bakuze bazi ko umugore agomba kwigira. Abana b'iyi minsi byo ntago bashaka kubyumva. Bazi ko umugabo agomba kubagira. To never have to need another man like Umani. Ugomba kwigira ku buryo utazongera gukenera umugabo umeze nka Mandla cyangwa Sugar Daddy wari wese. We can make that happen for you. Ibyo kandi birashoboka wabyikorera. Fine, well, Amanda gave me 70k a month. How much can you give me? None se uriya mugabo Sugar Daddy wanjye yampaga 70,000 ku kwezi. Wewe uzajya umangaye 70,000 ku kwezi. Ubwo nuyabara mu manyarwanda na amafaranga menshi cyane. Zishobora kuba zigera nko muri miliyoni nk'esheshatu 5 7. Wowe uzajya umangaye? Well, if you sell 20 bags a month, that's 600k minus the overhead, so 560, that's about 280k. Bivuze ngo tugurishije amasakoshi yatangiye kumubarira imibare, tugurisha amasakoshi 20 buri kwezi tukaya tugurisha, bivuze ngo buri kwezi wajya ubona nk'ibihumbi 280. Just taking a few pictures of Icyo wakoze ari ugufata ifoto gusa. Making over $500,000 a month from nothing. Mu yandi magambo arashaka kuvuga ko twakorera hafi igice cya miliyoni.
Baby. I say kwena. I'm calling for my dues. Or usukhohle uthi angikoloda. Umva ngo wamagaye ngo utsubize amafaranga yanjye wansigayemo. Uthe wena waza abantu. Wambwiye kuziranye n'abantu ndagira ngo duhure umuze n'abantu. Ese aza kumureba. Very connected. Cyane nziranye n'abantu. Ukeneye iki? Barita matawaso I need a new supply for. Ahantu najyaga njya gukura amasakoshi polisi yahatatse nkeneye umusapura yamushujya uzajya unsapurayinga. The towels. Stuff Carlo put to list is not bad. Kano kantu ni sawa kakora. Bahise bacaho. Ajye kumuhuza n'umuntu wajya umuranguza none ibintu akoresha amasakoshi ya pirate yajya agenda no akahita akoramo no pirate zindi za nyazo. Uyu muntu tuje kurana ninde nugira ikibazo. Exactly. Uyu niwe muntu wagufasha ni ukeneye. Baje hano. Nubashe kureba. Umukobwa hano yaranguraga muri Hong Kong Tower uya mabere arabanza arayazamuye. Urakora ibiki kuzi kurangaza amabere? Tuje gura n'umuntu uzajya udusapuringa amasakoshi. Ntago tugiye muri audition yo kugira ngo urebe ko wabona umushuga dadi mushyashya. Umva kuba namurika gatuza kangerega nta wamenya mana umukiro uhindura ubuzima aho muhuriye. Nawe uri kujya ufungura gatuza nta wamenye. Bano bantu nyine babyara bagiye mu mutwe koko service yose wahabwa ruka hanini waba wakoresheje umubiri wawe. Kurya hose agiye abanza akareba gatuza nimba kararitse kari hanze. Haraho binjiye. Bebe. Biba byaramugiye mutwe uko ibintu byica baragiye ageraho ni umubiri uba warabimukoreye nyine. Rero bimujya mutwe kubimukuramo byagorana. Bageze hano basanga hari bounce hari inzi. Muze tugende. Yego ko mbego mbonsa. Urebe. Nateruye ibyo. Wege imbere cy'imbere. Komeza imbere. Tuza yabifitiye ubwo nagamenyereye abantu nk'aba kandi ugasanga umuntu nk'uyu nguyu ntagatinya bya birwara ni boyiro ariko bageze hano amafaranga yawe uraza kuyabona hari ubasanze kuri telefone ari kuvuga ati amafaranga yawe uraza kuyabona ya Bebe, kakaba basanze hano kakaribwe. Turakagaba ukuntu kareba. Sharan. Funa. Murashaka iki? Bose uri kubyina kubwiye? Beke yambwiye ko ushobora kuba waduha amasakoshi ya fake ariko meza. Niko Beke yakubwiye? Antomazan futseka. Muve hano mugende. Harabo yirukanye n'udukobwa tuba turi kumwe nawe. Nta gaciro abaduha. We. Kubwo tukiri duto ducaho ubona ariko no na princess gikomangoma ngende umwe influencer uramwumva ariko kahle sikhuluma ngesikills ngakana none se turavuga ku rwego rungana iki over the next few nta mezi make rwose ukajya unsapurayinga 0 times 1 bakwishyura nk'ibihumbi 50 ukaba amasakoshi 50. Beki Gazwana no kumushelesika uri kunyangiriza igihe ari udufaranga ubwira umuntu umenyereye gukina amadira arimo ibiceri byinshi akumva uri kumwangiriza igihe 50 kweli nyizera boss kuna opportunity baya gukorana n'uyu mugore birimo amahirwe menshi oya nta mahirwe arimo ratawe tutakwizeza ibitangaza turi gushaka umuntu udusapurayinga amasakoshi make nabwo yo kwicururiza Beki Chela uhetkelela Bwira no mukobwa wigize wa danje n'inshuti imeze nk'indaya bansukire mu nzu influencer yaromewe no kuvuga ngo hari ahantu ngerarega umuntu wese agakubona ati bwira iyo nshuti imeze nk'indaya n'uyu wigize ngo ni doyenne basohoke hano nazi ngakho wena usapho kude manzi namanje shana niyo mpamvu ucoga mu mazi y'ibiziba irebe wambaye ikote rya LV rya fake imikufi wambaye ni ya fake nabura bukobwa ufite bufite imyaka ingahe bwana bw'imyaka 15 16 bw'ubukobwa biteye iseseme wa mugabo we twigendera umugore yaranamusomeye itacaho kigabo cyararakaye baragisomeye geze hano basanga bounce we muratuka umukire mukira mbwa ati wambaye ikote rya LV riciriritse ubwo si Louis Vuitton n'ibishanete bya make biciriritse fatuyo Beki yabona urabizi ngikubone
ninongera kukubona we n'izi ndaya zawe hano mwese nzabazirika batwike uranyumva bacuruza amasakoshi ahenze ya fake online ejo bagurishije isakoshi 30,000 nirebera mwereka amasakoshi y'umukobwa ntari birye higo reba hano yeza kumwereka bafite ukuntu bacururiza online uyaza kureba dore iyi sakoshi ubona yarayirebye iyi ni ya fake cyane boss aba bagabo nabo baza agaciro k'amasakoshi kahenze usibye njye utakazirega abandi baza agaciro k'amasakoshi uriya mugore ni umunyemaji isakoshi azigura ari pirata akagenda akazikora utuntu twa danje akazikora amasakoshi arenze amafaranga yagurisha isakoshi ngiye nayibone n'amaso yanjye nuko polisi wenda yaje kwata akantu yaranguriraga kura y'imbunda boss nawe rega kuva polisi yakwata kariya soko nawe nta kintu uriho muri kano kanya urabakeneye bano bantu ngo mukorane uyu mugabo bivuze ngo nawe yacururizaga cyangwa yarangurizaga muri rya soko polisi yatatse bivuze nawe ngo muri iyi minsi yasubiye inyuma keneye abantu akorana nabo mumbabarire bada mumbabarire hari ukuntu mpubuka muze tuganire ngo mwagurisha isakoshi 30,000 inkuru yabaye Kimomo mureke dukorane ukeneye iki mukuru bahise mukubita amasakoshi nkeneye stoke ungurize njye nkwishyura buri uko maze kugurisha ndaguha stoke mbere pe ujye ugenda ukora unyishyure nyuma njye nawe tujye tugabana 50-50 1,000 a bag is already overpriced. I mean, the hardware is fine, but the rest is trash. Umva, wozajya imisakoshi ariko biriya bibindi byo ntacyo bivuze icyo nyeneho ni bwa bwuma bwa original ibindi by'inyuma ntacyo bimaze. Uzatuguha 10 dutware 90. Wibuke ko ngiye kubakopa. Tuzajya tugabanira hagati. 750. Mu yandi magambo gukeneye 750. No, I oya 40 turagwa 30. 50k cash. 30 kwijana. Utugurisha ibintu bihagaze 50. 20? Tuzajya ducuruza ibikapu bingana iki ku kwezi ibikapu amasakoshi 20. Ayo masakoshi ni make. We can do 40. Twakora amasakoshi 40 mu kwezi. 60k in your account for ku kwezi ukajya winjiza amafaranga angana n'360. Nubi bari mu manyarwanda ubwo ibyo bintu nama miliyoni menshi bari kuvuga hano. Sawa. Ibintu wacira mu kiganza barumvikana. Yarumirwa. Nanjye ayese kusa nka karashika twagusuhuza barakangiye regara amaniga maze kwisobanukirwa bamenya agaciro ka hari ukuntu usuhuza karashika nk'iyo wari ufite amahirwe ukabura yiyahaye ikagusiga ya myaka bakuye mu bagabo niyo mpamvu udapfa gusuhuza karashika yose ubonye muzarebe ko ari yo nsuhuza ngiye nguha umugisha wanjye nsigarane ku mwaka wawe wakuye mu iki n'iki kari do yaba yateretse n'amaso ageze hose banyita Temba for Pinky no witwa Pinky chill I can introduce myself wenzi kwivuga ariko your sister murafukana yeah cyane did you know ubimenye ute kandi yabumvishe kare kuri polisi Wasemel Moth deep KZN. Are you okay? Mise neza? Yeah, I'm fine. Mise neza? Why wouldn't I be? Kubera iki namera neza? Kumbe nuko abizi ko kare bigeze kubafunga. Miss call. Nabonye wamamagaye kare. I wanted to check if Leo was coming in. Ndashaka kumenya nimba umwana wari buze kwiga uyu munsi nta kindi. Uyu mugabo nawe yabahishe kare umupolisi arabihorera. What brings you into? Niki cyakuzanye muri uyu mugisi? BK is teaching me about BK naje ngayigisha ibyerekeranye n'imideri. That's right. Umubonye ni wamenya ko ibyo bintu by'imideri abizi. Arise hengeke. How was Leo? Leo ameze ate? He was great. Leo yitwaye neza mu ishuri. Choice career which is becoming an astronaut. Uyu mwana kariyeri ngashaka kuzakora no kuzaba umwastronaute. Specialist at NASA. Ngarashaka kuzakora muri NASA. Bya bigo nyine byita cyabikurikirana ibera mu isanzure. Umwana wawe ararenze. So listen, I don't know. Umva sinzi akazi ufite ukuntu kangana. Ariko I don't know. Sinzi. Maybe you'd want to. Numvaga hari wenda ufite akanya twajya gusangira agacyayi
uyaraseka. Did you just ask me out? Uri kunsaba ngo tuzajye dusohokana? I love coffee. Ngiye nkunda agakawa nyamara. Cool. Cyane twazasohokana tugasangira agakara moteresizo. You have my number? Zuba ari ufite nimero yanjye uze kunyandikira tuzapange dusohokane. Karashikarume kutumaze amabogari tubona utari Slay Queen. Kumbe abagabo badakunda amasire Queen kamwiciye ijisho urebe. Yes. Urebe baterese inshuti urebe. Se kudutwaye abagabo. Kamwicira ijisho. Iyo nawe se ibaza ari nka king. Wise wemera bibiri utabanje no kumburanya. Uyu mugore abanza akaza karangura amasakoshi asa nk'ari Slay akajya kuyavugurura agakura utwuma ubundi agashaka imuzi imeze neza. Ngeze hano abura umugore ashaka umutabara. Bibi shitwe gutega muve hano mugende polisi dore ngira binjirana dore polisi ngira binjirana bacururizwa za magendo nyinshi masakoshi yahita yabika tuve hano tugende bibi filime witonze babatayemo imyotsi ushinzwe umutekano babatayemo iby'imyotsi bibi bibi uyageze hano abona Slay Queen yasigaye hasi arakora iki? Slay yaryamye hasi ntamenyereye bino bintu amenyereye ubuzima bwiza bworoshye. You're okay? Yeah. Yes, you can. You can breathe. I got you. Hold my hands. We gotta go. Take your stuff. Take your stuff. We have to go. Do not let me go. Let's go. Baby. Baca hano batarajya kure polisi irabafata. Bibi barabapakiye nta yarabibonye ko babafashe barabapakiye bapakiriye mu mukwabo. Hari igihe ubura ahantu polisi yakoze umukwabo ikaza abantu bose bahari nyine bakaba babafashe. Bibi Bibi ndashaka kugira umuntu tuvugana babazanye igikondo. Can you shut up? You're drawing the wrong kind of attention. Umva uri guteza akavuyo kadakwiriye witeza abantu. Umva mwitwirengagiza. Umva ngwino tuvugane. Mfite umwana muto nasize mu rugo kandi nigigomba kujya kumufata ku ishuri. Umwana wanjye afite imyaka 8. Muvandimwe ndagusabye. Ngwino bariho duhera hano no tubaza rero. Wirawe nanjye turi kumwe. Yego uyu nguyu turi kumwe rwose. Bahita bajyana babahereho n'ubundi babanza kubajyana kuko badacuruza bakababanza bakabahata ibibazo bakamenya ibyabo. Natwe mutureke babazanyana twe nta kintu kimwe twaguze hariya pe. Mutureke tugende. Muziranye mute? She's my sister-in-law. Uyu nguyu ni muramukazi wanjye. Twari tuje kureba isoko uko rimeze nimba hari akantu twabonamo muri amarangamuntu yabo. Umwana wanjye ararwaye ni umwana uba ukeneye kwitabwaho cyane. Mfite kujya kumufata ku ishuri. Yaraje arayibona. Tubwire mwakoraga icyo Nkong Tower. I'm sorry. Mva yabaciriye isiri. Haro yahamagaye aramwongorera. Umwana wanjye ari wenyine ku ishuri. Nta wundi muntu afite. Arankeneye baza bongorera uyu. Captain Dalada aravuze ngo mubarekure batashye. Bahise babarekura. Igitaraganya. Fanda aravuze.
Sire yarumiwe yaramenyereye kurya amafaranga atakobokeye kwiryamira ngo gusa. Deck building and got arrested. Umva twagiye mu nyubako barayataka baradufunga. This isn't narcos, BK. They could have knocked us the fuck up. Uzi ko bari kutwica ariko. We now have nothing. Ubu nta kintu kimwe dufite, nta mafaranga, nta nubwo twaranguye. Our own blessings. Harya wangiraga inama ngo tugomba ngo kwigira ngo tukaba bashuga daddy bacu ngo ntidukeneye ba blessa. From the start. Let's just go get the kid and then I'm out. Urabizi genda ufata umwana wawe ngiye no kubivamo bino pe. What? Bigenze bite? What is it? Bigenze bite? Hari telefone yakira ahita yirukanka. Urebe. Sire itangiye kumbwira ati ibintu wangiraga inama ngo twigire uzongera kurangura he. Riyo yaje no ku ishuri bari guhamagara ngo Riyo. Kize ku ishuri. Umwana yuriye urwego ajya hejuru yuriye igikwa. Ujya hejuru. Riyo nyuma ya jano yurire hakana bari kugaseka abandi bana bagasakuriza n'umwana wanga urusaku. Iyo bari kumusakuriza bari kwitekerereza isanzure. Avuga amazina y'imibumbe. Why are we up here? Kuki turi hano hejuru? Anything weird or wrong with setting up some scaffolding? Nta kibazo rata kirimo kuba wuri hano hejuru. Quite peaceful. Hano hejuru ngende umva hari n'amahoro hatuje. Ntago namanuka kubera iki? Karabereka kumbe kinyari. Kinyari bagaseka bana nawe urabazi. Okay. Bana batinya umuntu baseka buri muntu mukuru nta kintu wamuseka ngo kigire icyo kimubwira ubuse waseka umuntu mukuru ngo yakoze iki. Yari yafite ibiceri bye nawe yaguseka ariko twana duto dutinya abantu baduseka baduserereza. Umva nanjye nanyaye kuburiri kugeza ngeze imyaka 12. Ni ibintu bisanzwe ku bana. Bisobanuye ko ufite amazi menshi umubiri umeze neza bituma n'uruhu rwawe rusa neza. Umva kubeshya mwana. Do you think we should all climb down now? Tumanukane noneho twese. Sire ariko nubwo disi ari Sire ariko disi azi kwita ku bana no kubeshya abana. Akana yagakubise injuga zirafata. We wabeshya umugabo wubatse akaguha amafaranga kubeshya akana bikakunanira. Auntie Binky's fine. Utatu kwijana. Utugurije ibintu bihagaze 50. 20? Tuzajya ducuruza ibikapu bingana iki ku kwezi ibikapu amasakoshi 20. Ayo masakoshi ni make. We can do 40. Twakora amasakoshi 40 mu kwezi. 60k in your account for ku kwezi ukajya winjiza amafaranga angana n'360,000. Nubi bari mu manyarwanda ubwo ibyo bintu nama miliyoni menshi bari kuvuga hano. Sawa. Ibintu wacira mu kiganza barumvikana. Yarumirwa. Nanjye. Ayese kusa nka karashika twagusuhuza. Barakangiye. Regara amaniga amaze kwisobanukirwa bamenya agaciro ka. Hari ukuntu usuhuza karashika nk'iyo wari ufite amahirwe ukabura yiyahaye ikagusiga ya myaka bakuye mu bagabo. Niyo mpamvu udapfa gusuhuza karashika. Yose ubonye muzare yuko ari yongeye nsuhuza. Ngiye nguha umugisha wanjye nsigarane ku mwako wawe wakuye mu iki n'iki. Kari. Do yaba yateretse n'amaso ageze hose. Banyita Temba. Pinky no. Witwa Pinky. Chill. I can introduce myself. Wenze kwivuga ariko. Your sister? Murafukana? Yeah. Cyane. Did you know? Ubimenye ute? Kandi yabumvishe kare kuri polisi. Oh, I said Melmoth. Deep KZN. Are you okay? Meze neza? Yeah, I'm fine. Meze neza? Why wouldn't I be? Kubera iki namera neza? Kumbe nuko abizi ko kare bigeze kubafunga. Nabonye wamamagaye kare. I wanted to check if Leo was coming in. Ndashaka kumenya nimba umwana wari buze kwiga uyu munsi nta kindi. Uyu mugabo nawe yabahishe kare umupolisi arabihorera. What brings you into? Niki cyakuzanye muri uyu mugisi? BK's teaching me about. BK naje ngayigisha ibyerekeranye n'imideri. That's right. Umubonye ni wamenya ko ibyo bintu by'imideri bizi. Arise hingeke. How was Leo? Leo ameze ate? He was great. Leo yitwaye neza mu ishuri. Choice career which is becoming an astronaut. Uyu mwana kariyeri ngashaka kuzakora no kuzaba umwastronaute. Specialist at NASA. Ngarashaka kuzakora muri NASA. Bya bigo nyine byita cyabikurikirana ibera mu isanzure. Umwana wawe ararenze. So listen, I don't know. Umva sinzi akazi ufite ukuntu kangana. Ariko I don't know. Sinzi. Maybe you'd want to. Numvaga hari wenda ufite akanya twajya gusangira agacyayi. Uyaraseka. Did you just ask me out? Uri kunsaba ngo tuzajye dusohokana? I love coffee. Ngiye nkunda agakawa nyamara. Cool.
cyane twazasohokana tugasangira agakaramotere sizo You have my number? zuba ari ufite nimero yanjye uze kunyandikira tuzapange dusohokane karaje karumi kutumaze amabogari tubona utari Slay Queen kumbe abagabo badakunda amasire Queen kamwiciye ijisho urebe baterese inshuti urebe se kudutwaye abagabo kamwicira ijisho iyo nawe se ibaza ari nka King Pazo ciriye akajisho hi akurino uyu He seems nice. Mvura mugabo ko nabonye umwana mwiza Yeah. cyane He's nice. n'umwana mwiza Very nice man. n'umugabo mwiza We all like him. umwana ari hano nawe ari kubumva ariko mana yanjye Lady has an Achilles. nabonye rwose ufite umuntu witwa Temba wagufashe batangira kumuserereza kuri uriya musheri we. Oh, baby, can you put on your headphones? mwana wanjye mbara ekuteri utazajya ugira ibintu bimwe na bimwe wumva I need you to read my lips very carefully. ndagira ngo urebe iminwa yanjye ibyo ngiye kukubwira Do not. jya uriya muntu simukunda Smile on your face. uburyo uri kwisetsamo biragaragaza ko uriya musore wamukunze biragaragara ko warobye I will drop this kid off and drive us off at Cliff. umva udatuma nkura umwana mu imodoka nkayirenza umuhanda batangiye kuba inshuti batangiye kuganira nababaye bafatanyabikorwa mbega bagiye gutangira gushaka ukuntu bakorera amafaranga bakorera ibiceri babonye umuntu uzajya ubaha sitoke mbere Iwan Hear from you, man. I was getting worried there. Everything okay? umeze neza Good. Just laying low. Good. meze neza ariko umuntu abaye nsa nk'uwihishemo Hey, guess what? wino undi umuha amakuru Coffee date with Space Mom. umva hari umumama turi buze kujya guhura ngiye kujya gutereta Iwan That's exactly what we're gonna do, my man. Okay, we'll talk soon. turaza kuvugana ni wa wundi wamuhaye amakuru ni imfoma wumuha amakuru yanga ubucuruzi bwaberaga sasu ya Jean atangira kurobanura amadosiye y'abakekwa n'abadakekwa ifoto z'aba bagore babiri yazishyize mu badakekwa hano hari box y'abakekwa n'abagomba kurekurwa badakekwa arangije azano bari kwiga ku kirego cy'abantu bacuruza ibintu bya pirate azano na fandi hakurino ati nizere ko naguhatirije kuba twajya gusangira agakawa oya wabikoze n'ubundi rwose ni byiza kuri ubwo tuzajya gusangira agakawa n'ubundi bazajya gusangira uyu mugabo iperereza ari gukora bari kwiga kuri cya kigabo umuntu ki suspect wa mbere ukekwa wa mbere uri guhigwa polisi iri gukeka wa mbere muri buno bujura na buno bucuruzi buri gukomeza kuba bujyanye no gucuruza ibintu bya pirate ni cya kigabo twabonye kigiye gukorana n'uriya mugore bivuze ngo uyu mugore umuntu ugiye kujya umusapurayinga amasakoshi niwe muntu wa mbere polisi ikeka bivuze ngo uyu mugore ashobora kuba ari kwishyira mu bibazo barakwereka wundi utanga amakuru watanze amakuru bakataka rya soko ry'Inyabugogo yavuye niwe uha amakuru polisi tuntururutu avayo ageze hano abona hari imodoka iri kumukurikira baramukurikira baramufashe baraniga ndaje tureba izindi episode kano gaseri tugomba kugasoza mu munsi umwe twihuse cyane kuko dufite amaseri menshi yo gukora umwaka utararangira ndetse ni ku gasobanuye films.com niyo website yonyine yizewe